gatandatu ikaba rero igiye kwigaragaza mu kanya imbere ikipe ya Rayon Sports. Ni ikipe ifite amateka, ni ikipe ifite amafaranga, ifite abakinnyi bakomeye, ifite byose kugira ngo ibe yabasha gutsinda. Gusa ariko umupira w'amaguru ni umupira w'amaguru, ntabwo Rayon Sports yari ikipe yakanda ku buryo ntekereza ko tuza kubona umukino uryoshye. Icyo ntekereza nk'uko maze kubikomozaho, ni ikipe ifite byose, ifite amafaranga, ariko ndakeka hano mu kibuga haraza gukina sisiteme, niko njye nabyita. Umutoza uza gusoma neza uno mukino, mu by'ukuri ndumva aza kubyitwaramo neza. Umutoza Pitso Somani w'ikipe ya Mamelodi yavuze yuko we icyo areba azira ikipe Rayon Sports ari ikipe ikomeye, ndetse yarebye n'imikino yayo nk'umukino wa shampiyona wagiye ku cyumweru yarawurebye. Oya, ndahamya yuko n'imikino ya Lydia Ludic Burundi Academy yarayirebye, imikino ya Gicumbi yarayirebye, imikino yarayirebye yose. Ni ukuvuga ngo bo baje biteguye mu mpande zose zishoboka kugira ngo baze kwitwara neza. Tewo, reka rero turebe ukuntu muri rusange biza kugenda, kuko isaha yari imaze iminsi itegerejwe yageze. Ubu amakipe yombi arimo arinjira hano muri stade Amahoro. Stade ubona ko abafana baje ariko mu rugero ntabwo ari benshi, ariko ku muryango nabonye hari abandi bakirimo kwinjira. Kugeza ubu ngubu rero ni umukino uvuze byinshi, kubera ko muri iyi mikino yo gukuranwamo ikipe imwe yakira indi, indi ikazakira indi, ubutaha biba bisaba imibare, biba bisaba imibare myinshi, ku buryo ariyo mpamvu Rayon Sports nk'ikipe iri mu rugo isabwa akazi gakomeye. Abatoye benshi bari bamaze kuvuga bati Rayon Sports guhura na Mamelodi nk'aho mwavuyemo, ariko nge navuga yuko ibi ngibi atari byo, kuko nubwo ikipe yakurusha mikoro, nubwo ikipe yakurusha ubukungu n'abakinnyi bakomeye n'amateka, ariko burya umupira w'amaguru utandukanye n'indi mikino. Football itandukanye na za volley, basket ikipe ikurusha ibikurusha. Umupira w'amaguru harya ikipe kwitegura neza, umutoza agapanga abakinnyi be neza, agakora sisiteme neza, akabamara ubwoba, bagakina umupira ku buryo ntekereza ko ikipe ya Mamelodi ntizeyizeye ko igomba kuza gutsindira i Kigali byanze bikunze. Uyu mukino ushobora kuza kubagora ndetse gusuma imikino myinshi baba barakinnye. Bo, nibyo niko tubitekereza, kuko umupira w'amaguru nk'uko umaze kuyivuga hano, umutoza uza gusoma umukino neza niwe tubona uza kubona intsinzi. Ikindi nanone indi avantage twavuga ko ku ruhande rwa Rayon Sports bashobora kuba bafite ni uko teoneste iyo ukinira iwawe, ukinira mu rugo, ubuze ikibuga, abafana baba bari inyuma yawe. Ibi nabyo ni indi avantage navuga yuko ikipe ya Rayon Sports ishobora kuba ifite kugira ngo ize kwitwara neza muri uno mukino. Ikindi nanone wenda ikipe ya Rayon Sports teoneste igiye gukina n'ikipe ya Mamelodi Sundowns ifite morale bitewe n'insinzi bavanye i Bujumbura. Urabyibuka nyuma yo kunganya igitego kimwe kuri kimwe na Lydia Ludic Academy Burundi, banganya muri kimwe cya 32 hano bagiye i Bujumbura batsinda igitego kimwe ku busa. Abanyarwanda benshi ntibabikekaga icyo gihe. Ubu rero ikipe rero ije gukina ifite morale, ndetse n'abakunzi bayo nubwo uno mukino uri ku munsi w'umupizi, ku minsi y'imipizi, ariko abantu baje ari benshi baje kuyishyigikira. Nk'uko umuntu abibona, ikipe ikunzwe mu Rwanda, tukaba twizera yuko bano basore bayobowe na Ndayishimiye Eric Bakame baza kwitwara neza muri uno mukino. Tewo, kuko bari mu rugo, avantage zose barazifite. Iyi bayita The Brazilians, niko kabyiniro k'ikipe ya Mamelodi Sundowns yo mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Aho rero iyi kipe ubona ko rwose yabukereye. Mu kanya turaza kubabwira ababanje mu kibuga ku mpande zombi birumvikana. Gusa icyo wamenye ni uko iyi kipe imaze iminsi ihagaze neza no muri shampiyona, iheruka gutsinda ikipe ya Amazuru. Hanyuma mu babanje muri Rayon Sports babanje mu izamu Ndayishimiye Eric bamuzi nka Bakame, kapiteni w'iyi kipe, akaba n'umunyezamu wayo. Harimo Gabriel Mugabo, Usengimana Faustin, abo bose ni abakinnyi babanje mu kibuga. Hakaza Rutanga Eric, harimo kandi Mutsinzi Ange, hakaba harimo kandi Shaban Hussein Shabarara. Ikipe kandi irimo Yannick Mukunzi, hakaba kandi harimo Kwizera Piero, harimo Shassir Nahimana, hakabamo Ismaila Diarra. Abo bose ni abakinnyi babanje mu kibuga, mu gihe uyu ni umusifuzi barimo barareba ibibuga baza gukoresha muri rusange. Rero ni kapiteni w'ikipe Ndayishimiye Eric ari kumwe na kapiteni w'ikipe ya Mamelodi. Bose ubona ko babukereye. Umukino ugiye kuyoborwa n'umusifuzi w'umunyazambia. Aba rero rwose ubona ko hameze neza hano, harakeye, ni ku mugoroba, ikirere kimeze neza. Rero ni ikipe ya Mamelodi Sundowns. Aho rero mu izamu hamanjemo Denis Onyango, uyu ni umunyauganda. Harimo Morena Tapero, hakaza Orense Wine, hakaza Nascimento Ricardo, uyu ni umunyabrezil. Hakaza Rangelman Tebego, hakaza Kekana Hlompo, hari
Mabunga, Tiani, hakaza Sirino, Gaston, hakaza Tau, Parsi, hakaza Vilakazi, Sibosizo, ndetse na Manyisa, Upa, Hanyuma, Mosimane, Pizzo, Nero Mutoza, mukuru w'ikipe ya Mamelodi Sundowns, nabwiye ko bakunda kwitazira the Brazilians, bitewe n'imyenda bakunda kwambara, irimo amabara y'umuhondo, icyatsi, ndetse n'ubururu. Ngero ikipe ya Mamelodi, akaba rero bana n'abafana b'ikipe ya Ronsura banje guha amakipe yabo mbere yuko itangira uyu mukino. Umukino uvuze byinshi cyane ko ni umukino wa siporo itangiye yakira, kandi urabizi ko iyo wakira urabisaba ko witwara neza mu rugo kugira ngo uzajye hanze nta gihunga ufite. Uyu ni umubirigi Ivan Mina, ubona ko yabukereye, yavuze ko agomba kuza gutungura Mamelodi. Birashoboka, birashoboka kuyitungura, nibyo twabivugaga yuko avantage zose zirahari. Umupira rero ukaba utangiye, umusifuzi wo hagati witwa Jani Zizanwa akaba atanze uburenganzira hano kuri Stade National Amahoro. Ikipe ya Rayon Sport nitangije umukino hano, mukaba mubona abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport mu by'ukuri badafite ikosa na rimwe muno mukino kuza kujenjeka, kuko bagomba kwitwara neza muno mukino. Namye mbivuga te wongane na bagenzi banje kare bafati Mamelodi irakomeye, Mamelodi Sundowns irakomeye, bati Rayon Sport ni tareba naziza gutsinwa dabira na hubwo. Ubu muri kano kanya teho nibwo ikipe ya Rayon Sport igiye kwigaragaza, igiye kutwereka ko ari ikipe nayo y'ubukombe hano mu gihugu cyacu, ikipe ifite ibikombe bitari bike bya championnat, ikipe mu by'ukuri turebye muri statistique dufite muri championnat kugeza ubu teo ni ukuri ku mwanya wa kabiri y'Ikiyovu, ikaba yirusha gusa inota rimwe gusa kuko ikipe ya Kiyovu imaze gukina imikino 14 abandi bamaze gukina imikino 13. Urebye rero ikipe ya Rayon Sport ni ikipe rero muno mukino ifite akazi kuza kukwereka, igomba gushimisha abantu bakunzi bayo imbere yabo, murababona ko baje ari benshi. Gusa nanone ikintu bagomba kwirinda ni uko bakwirinda kuri ikipe yabiba umugono ikaza kwatsinda igitego, nkuko wari umaze kubivuga. Rero ikipe ya Rayon Sport igomba gushaka impamba y'ibitego bitari bike, reka turebe umupira arimo aragera. Ninduyo Chabalala, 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 utanza kwande uri ni Piero, turebe ikipe ya Rayon Sport ikina neza nkuyo. Haya, Chabalala mpira, Chabalala, mpira kwa Yannick Mukunzi, Yannick arimo arashakisha bagenzi be, mpira kwa Faustin Usengimana, Faustin asize umupira inyuma ashakisha kwa Mutsinzi Ange. Ange ubona ko Rayon Sport itangiranye rwose umutuzo, ikina neza kandi igeza gusatira umupira ku gituza ahangaha cya Shassir Nahimana, Nahimana Shassir gucenga neza ariko Sereba Mamedi umupira barawugarura, bava bahanahana hagati mu kibuga, umupira ariko usubira kwa Kwizera Piero, Kwizera Piero El Maestro arimo arashakisha ngaha umupira kwa Master ariko umupira ujya hanze, nibyo ni rutanga Eric hariya umupira arawurenza. Rayon Sport itangiye ubona ishyushya abakunzi bayo, ngiye nibaza yuko Theo kuko ifite avantage mu rugo wa reka turayabarutse. Diara, Diara shaka hananyura, Diara agenda bavunda, Diara ariko umupira usubiza inyuma, arimo arashakisha bagenzi bandi imbere y'izamu rya Mamelodi ariko bawukuraho neza abasore b'ikipe ya Mamelodi hariya bakina inyuma. Umupira ugaruka ku basore b'ikipe ya Rayon Sport kwa Shabara Mariko ari bibi. Umugabo bita Pizzo Mutsimane yatangiye avuga ati ikipe ya Rayon Sport ifite umukinnyi witwa Shabarara nabonye uteye ubwoba, ati ni umwe mu bakinnyi nabonye numva anteye ubwoba, akaba ari n'abatangiye mu by'ukuri abiyereka. Kugeza Rayon Sport kuri uyu munota wa gatatu itangiye ihabura, niko umuntu yavuga cyangwa se igerageza kwerekana umupira mwiza ariko atura imbere y'izamu rya Rayon Sport hatara ariko umupira mwiza cyane uvana hariya Faustin Usengimana, Faustin na Rutanga Eric, Rutanga kwa Faustin, Faustin urimo gukina hariya inyuma afatanyije na Gabriel Mugabo ndetse na Mutsinzi Ange, defense y'abakinnyi batatu. Reka ture imbere y'izamu rya Denis Onyanga ariko umupira awukuraho imbere y'izamu rye neza. Manzi Thierry twarabibabwiye mu biganiro byacu kubera impamvu z'ikarita, afite ikarita ebyiri z'umuhondo, niyo mpamvu Manzi Thierry mutarimo kubona mu kibuga, niyo mpamvu yasimbuwe na Mugabo Gabriel. Ubu Manzi Thierry aricaye nawe hariya arimo arareba umukino, cyo kimwe na Manishimwe Djabel ufite ikibazo cy'imvune. Aha, aho turabona abakinnyi bakomeye atari kugaragara muri uyu mukino, ariko ibyo ntabwo biza kubuza impara gucuranga nk'uko bajya babivuga kuko
abo mutoza Ivan toranyije bimo barakina kugeza ubu nta kibazo baragira ya Rayon Sport nyuma y'iminota ine mu byukuri mwabibonye yuko bamaze iminota ine bari mu guherekana neza umupira bashaka kwereka ikipe ya Mamelodi Sundowns nubwo mu byukuri ifite igikombe cya Champions League yatwaye mwaka 2016 teo ikipe ifite ibigwi ndetse nubu muri shampiyona by'agateganyo baza hano ikigali teo baje nyuma y'imikino 23 aribo bayoboye shampiyona yo muri Afrika y'Epfo bafite amanota 43 ntibivuza rero ikipe ya Rayon Sport kuvuga ati nubwo muri abambere iwanyu ariko natwe hano iwacu turaza kubereka yuko duhagaze neza reka rero dutegereze umupira w'amaguru nta kidashoboka Mamelodi Sundowns mwabyumvise ko yageze ikigali kuva ku wa gatandatu ije kwitegura nk'uko umutoza abivuga Mosimane bati twaje kare kugira ngo turebe ikirere kino twaje kare kugira ngo twimenyereze ikibuga ibyo byose rero bagiye babibona ngo rero katutegereze ese biraza kugenda gute hagataho mpira imbere Bakame ahohereje imbere olala ntago mwumvikanye hariya ntago mwumvikanye umupira ukaba ufite n'abakinnyi ba Mamelodi Sundowns ikipe ya mbere muri South Africa kugeza ubu shampiyona izwi shampiyona ikunzwe shampiyona irimo amafaranga shampiyona irimo abaprofesiyoneli benshi ndetse ku rutonde mwagiye mubona hano hari abakinnyi benshi b'abanyamahanga bakina muri ikipe ya Mamelodi Sundowns uyu munyezamu Onyango Denis ukomoka mu gihugu cya Uganda ndetse mwumvise yuko harimo n'umunyabrazil Ricardo Nascimento uyu nawe bafite abakinnyi benshi b'abanyamahanga turaza no kugenda tubagarukaho kuko ni ikipe yishoboye ku buryo ishobora kuva hano umukinnyi muri Uruguay cyangwa se muri Brazil ikamuzana muri Afurika y'Epfo rero turebe uko biza kugenda ku minota wa gatandatu w'umukino kuva ikipe ya Mamelodi hano rero umusore wamurambitse hasi rero umusore wa Mamelodi wamushyize hasi nimero 22 ariko kuva ikipe ya Mamelodi abereje guterwa na kapiteni w'ikipe Ndombarike Kanwa karotrore ariko nta kintu yo mu buryo kuri iki yambaye kivuyemo aho umupira Gabriel Mugabo awushyira hanze ya no umupira yashatse kwamburira nimero 5 Cyrino Gaston Cyrino Gaston uyo Onyango uyu n'umuturanyi na umaze igihe kitari gito cyo muri iyi kipe yaramaze imyaka myinshi atagera mu Rwanda yatangaje ko amaze imyaka irenga 10 nawe akaba yishimiye kugaruka gukinira kuri stade amahoro kuko yakiniyeho ari mu ikipe y'igihugu ya Uganda akaba rero yavuze ati nishimiye kuba ngarutse aha ngaha mu Rwanda atari ko turifuza kuhavana insinzi reka turarire abasore b'ikipe ya Mamelodi abanoze umupira Piero hano kugera ku basore b'ikipe ya Mamelodi hano imbere za mehata uburyo bubonetse imbere za muryaba kamara gushota bakamushyira umupira hanze bakamupira awushyira hanze yari yakurikiye bana basore ni ubundi aya makipe nk'ayangaya nta bintu byinshi amakipe y'amahanga nk'ayangaya nta bintu byo kumara umupira munini w'ubyinagira hejuru reka dutegereze ino corner ku munota nuko ibyaza umusaruro uri kubakora ukari corner ya mbere muno mukino igiye gutegwa na nimero 5 Cyrino Gaston Cyrino Gaston amaze gutera ya corner yahaye mugenzi we turebe ni nimero enye wahinduye bakame yasotse neza bakame yasotse neza reka turebe uko biza kugenda bado kumenyeza Marco bakijije turebe Diarra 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 nazamutse Diarra Diarra bamuhagaritse bamuhagaritse neza ariko ntibirarangira abakinnyi ba Mamelodi Sundowns ariko hariya umupira ufitwe na Shasi Shasi atanze nabi Shasi olala olala huyo Cyrino Cyrino ufite umupira Cyrino utanze ku ruhande hariya umupira mu gice cya Mamelodi Sundowns ngaba bafana b'ikipe ya Rayon Sport bari mu byishimo bari guha morali ikipe yabo uyu nimero 22 arazamutse Percy dadako mpira bawuteye uyu musore ni Cyrino akaba wirengereje umunyezamu icyo tuzi ni uko ikipe ya Rayon Sport Theo abafana bayo rwose barayikunda baba bari inyuma yayo ibyo ni ibisanzwe nta nkuru irimbo rwose kuko abo barayikunda cyane bayaba hafi ndetse bavuze ko bakunda kwitendeka kuri ikipe ya Mamelodi nubwo benshi bari bamaze gusa nk'aho bavuga ko ikipe kutombora Mamelodi bivuga ko Rayon Sport isa n'iyavuyemo ariko kubafana ntabwo ariko bimeze
kandi nanjye ntabwo ariko mbihamya kuko umupira n'umupira mwakina nubwo wenda bamufite amafaranga yabwo akageze neza hano umupira kwa Mutsinzi Ange Ange Mutsinzi umupira muremure imbere arimo arashakisha abagenzi ariko bose ikipe Melody barafata hari abasuru bakina inyuma reka turore umupira ariko batabawugarura ubona ko umupira n'uri muri akinirwa cyane cyane hagati buri kipe irimo irashaka undi rwose yatsinda hakiri kare kugira ngo ibe iri safe cyangwa se iminota mike maze kubona Theo iyi kipe ya Mamelodi Sundowns imipira myinshi barashaka kuyikina ku mpande narebye umupira wabo bakinnye n'ikipe ya Amazuru mbere yuko baza hano bayitsinze bitatu kimwe ubona ko ni ya kipe ikubita imipira miremire kandi bagakoresha cyane wing cyangwa se bahama baba bakinnye bakina ku mpande nibyo maze kubona bashobora kuza gukora cyane kandi ikipe ikoresha wing cyane iba ikipe urabibona ko iya wing y'uburyo kugeza ubu iyo bashaka gucaho ibyo ari byo byose Minati nawe arabizi nibyo yigiye arabibona turebe Yero yero umupira muremure ashaka guhandira ariko barawifite bakinnyi ba Mamelodi Sundowns turebe baherekana neza umupira olala Mamelodi uyu nimero cumi n'eshatu umupira witwa Mambunda barazamutse Mamelodi Sundowns turebe hanze bona korner ya kabiri Bona ya kabiri korner ya kabiri ya Mamelodi aha nyuma y'iminota icumi rero ikipe ya Mamelodi Sundowns imaze kubona korner ya kabiri aha ibyo ari byo byose Theo bagombe ko ari abakinnyi babasimbura wenda batagiye kuri ya lisiti yacu biri munani habuze gato ese yari yararirie reka ntabwo yari yararirie Theo uriya mukinnyi ntabwo yararirie rwose abuze uburyo kandi ubu biragaragara yuko abakinnyi bose ba Rayon Sport bari bamuhaye rwose urubuga baramureka reka turebe iki gihunga bite ngaba abafana rero ba Mamelodi Sundowns n'ibendera rya South Africa ikipe ikize Theo ikipe irakize cyane kuko twakunze kugenda tugaruka ku mateka y'iyi kipe niyo kipe ifite amafaranga menshi muri Afurika y'epfo niyo kipe navuga ifite umugabo w'umukire cyane witwa Patrice akaba ari nawe bosi wayo cyangwa se perezida wayo nahoze mbona ari mu bantu barindwi bafite amafaranga menshi muri Afurika y'epfo urumva ko ikipe ishobora kuza mu Rwanda igakodesha hoteli nka Mario ikayibamo iyo minsi yose igera muri itanu yose iri ahangaha ukongeramo na delegasiyo 42 bose bazanye ahangaha ibyo ni ibikwereka ko ari ikipe ikomeye mu bintu byose kuko ikipe igera ubwo itwara Champions League ya Afurika uzi amakipe bakomeye yaba arabarimo harimo za TP Mazembe ziba zikomeye igatwara iki gikombe gisaba amafaranga amikoro akomeye cyane ni ikipe utakiraho cyane ku bijyanye n'ubukungu ndaza kugenda na nyuma mubwira byinshi biranga mu mafaranga uraza kumirwa ariko nyine umupira mu kibuga abakinnyi 11 kuri 11 murakina ibyo ntabwo ikipe yapfa kukanga uko yiboneye nibyo nakubwiraga ni sisiteme hano irakora reka rero turembereza amahoro rya Rayon Sport birakomeye ata ishe go no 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 mbega amahirwe mbega amahirwe we rutanga rukwe ikipe rutanga ritanze araryama ari umupira ukuraho pito musimani yari amaze kwizera igitego ahangaha ariko asanga rutanga arahari rutanga aritanga kabisa korneri ya gatatu minota 13 gusa korneri ya gatatu ibi nibitwereka iki nibitwereka ko ikipe ya Mamelodi Sundowns irimo gusatira ya irimo gusatira kandi bayitege kandi n'uburyo ureba uburyo bagira imbere za Theo urabona ko ari ibintu biborohera bahanahana amapasi gutya bikaborohera hagati aho rero ni korneri igiye guterwa nande witwa Cyrino Gaston ni mbere eshanu Gaston ugiye gutera ino no koroneri urabona ukina ku ruhande w'umuhanga cyane ibyo hagati aho rero ndumva umupira ubaye uhagazeho gato rutanga yababaye rutanga Eric hari akoze akazi gakomeye reka turebe iyi koroneri yamaze guterwa vuba kandi ikindi Theo urabona koroneri zabo iyo bazitera reka turembere izamu ntibirarangira turebe hejuru koroneri zabo
mugihe twa tumenyere gutera corner n'umuntu wohereza umupira imbere ariko murabona yuko corner zabo rugoherekana Yes, niko babigenza kuko na amahiri menshi akoreshwa mu gutera corner birumvikana no mu Rwanda hari igihe babikora gusa urebye uburyo banyaruka birakwereka kandi batsinda ikipe eshatenye bakagera ku izambu mu masogonda n'atanu yonyine n'uburyo birukanka ubona ko ari ikipe imenyereye cyane ubona ko bakora n'imyitozo ihambaye kandi ni ikipe ifite imbaraga kandi ikipe ivuduka reka rero turebe uko biza kugendera ikipe ya Rayon Sports reka turebe uko biza kugendekera iyi kipe ya Rayon Sports ndabona Nyandwi Saddam tayari amaze guhaguruka arimo yishyushya arimo arareba niba ashobora kuba yajya mu kibuga cyane cyane ko mukanya nabonye rutanga yaragize akabazo nubwo yenda mu mwaka wa gatatu n'agakina kabiri agombe kuba yababaye ku ivi ariko birumvikana ko aramutse agize ikibazo habaho gushaka ukundi kuntu bigenda reka turere rero umupira hagati mu kibuga wa Gabriel Mugabo arimo arashakisha Diarra angahana Kwizera Pierrot na Chabarara cy'umupira ashaka Chester ariko biranga suri ikipe Meridio arafata hagati ku neza angaha Sero kurao na jihunga. Ya, nguyo Sirino Gaston. Na jihunga wakoro mpire zikane. Sirino Gaston. Utanze kwande. Ha! Bari kapita. Nguyo lelo Chabarara na hango yishi mimi musifuzi. Wakuru hande. Jeme za fashe. Nenuje kure nguru mpire ni merenye. Uitwa Tebogo. Tebogo. Namaze kure nguru mpire. Iyo South Africa ifite umupira baca ku ruhande nimero 11 arazamuka witwa Sibusiso bila kazi arazamuka kanyi umupira barawurenza mpira hagati Mamelodi Sundowns ikipe irimo kubonana neza hano iyi kipe teo nakwibutsa yuko Mamelodi Sundowns yaje Kigali nk'uko wari umaze kubivuga imaze gutsinda amazulu ibitego bitatu kuri kimwe ariko icyaje kugaragara nuko mu kwezi kwa kabiri tewo nguyo Minat ari kurebera hafi yatumira ukuntu iyi kipe itangiye kubazamuka na uyu musore nimerenye uyu musore nimerenye abuze uburyo rwose uwitwa Lengalman Tebogo ajya kapiteni w'ikipe ya Mamelodi Sundowns ibi ni bitwereka yuko umutoza Minat yakagombye rero gutangira kureba ko ikipe ye merewe nabi yakagombye kubyibuka rero hano kuko izi ni sinye mbi tangiye kutwereka yuko bano bagabo isaha iyo ari yose bashobora gutungurana barashakira barashakira abagenzi bahandi mbere za mariko birangira se ikipe ya Mamelodi wabugaruye hagati mu kibuga ariko bakiri gufura ikipe ya Mamelodi Janis Kazi akaba yari amaze gutanga ko ari kufura na Pepa vuba kugera kwa Gaston amushyira hasi ni kufura muri ikipe ya Mamelodi gusa rikozwe na Master rikozwe na Mugisha Francois benshi tumenyere ku izina rya Master ubwo rero uyu munsi umutoza Van Minaert yahisemo kubanza Master wari umaze igihe adakina kubera imvune ariko wagarutse mu kibuga ahitamo kubanza ba Niyonzima Olivier hanze buriya ni amahitamo y'umutoza imbere y'izamu hano ikipe ya Mamelodi ariko Master ahagaze neza umupira uvanaho na turiho umupira kwa Rutanga Rutanga ari kumupira arawutakaza Aburahana abashyira umupira arawutakaza arapasura ikipe ya Mamelodi Sundowns Mamelodi kwa Nascimento Ricardo reka turore Dereza bariko mpira mpira ujya hanze hariya imikino nk'iyingiyi butoye yahuruje abantu benshi hano haba hari abantu benshi cyane baba baje kureba umukino nk'uyu nguyu hari ukureba ikipe yabo bafana na Rayon Sports hari nk'abantu b'abasportifu nanone
baba bumva ikipe ya Mamelodi Sundowns bavuga ati reka tuza tuyirebe twumvise ko ari ikipe y'abahanga kugira ngo barebe ubwo buhanga bw'ikipe bajya babona kuri za televiziyo zo zabura reka turebe hariya bano basore barahindukira ikipe yose bakayikura bakongera bakagaruka hariya iyo ahita atera ashobora kubona igitego yashobora kubona igitego ariko ntabwo ahise atera uriya musore birakwanike mukunzi yanik ariko umupira wasore ikipe ya Mamelodi barawurenza uyu musore yitwa Mabunda Tiani umupira awushyira hanze kugeza ubu uyu musore Denis Onyango arimo ararebera hafi kugira ngo bataza kumutungura umupira kwa Shester umupira umujyana hanze urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Mamelodi nimero enye w'ikipe ugiye kurengura umupira aba yitwa Langerman de Bogo umupira muremure imbere ari bashaki ari makumyabiri ikipe ya Mamelodi kugeza umutoza Ifa yahagaze nawe ntabwo wakwicara tewo kuko urebye kimwe na Pizzo bose bahagaze iyi kipe ubona ko ifite n'abafana i Kigali aba ni ab'ikigali ntukire ngo ntabwo muri Afurika yewe umuntu abambaye se amavubi aya ni ahantu nabo mbavuga ikinyarwanda none abafana batandukanye bikundira nyine ikipe ya Mamelodi cyangwa se barwanya Rayon Sport iyo muri siporo biremye bakaba bambaye se imyenda y'ikipe y'igihugu iyo bambaye imyenda y'amakipe bafana imikino mpuzamahanga uyu mukino mpuzamahanga ariko ntabwo waza wambaye ikipe y'amavubi wenda wakwambara imyenda y'ikipe usanga ufana ibigihe ntabwo mbishyigikiye na gato hagati aho rero umupira urakomeje uyo Piero Kwande ninde Chabalala Shasi oh la la umupira bati wari warenze Shasi ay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 
Pepongo urenguye aha akaba hinduye ku ruhande ariko umupira ukafite n'abakinnyi ba Rayon Sport bashatse guhande reka turebe Diarra turebe Diarra uri kumwe n'uriya nimero gatandatu uwitwa Yes, mpira kwa Yannick Mukunzi, Yannick na Faustin, Singimana Faustin, ulipo kutena na Kapil, mkawadetse na Kusinzi Ange. Defense ya wakini watatu, defense ya watatu liko umutoza ya Hisa Mwemonsi, katrelera bele za mariko Denis onyamo pira umujira mwiganza. Ransporo yomusi imira kina defense ya wakini watatu, nizama arimo wakame hanyuma imbere ya kaza Faustin Singimana, Gabriel Mugabo hagati ndetse na Mutsinzi Ange ku ruhande uko ari batatu hanyuma ibumoso hari Rutanga Eric hanyuma iburyo hari Shaban Hussein Shabarara arimo arakina kuri wari yose yo kuri kabiri na karindwi zose arazifatanya hanyuma hagati akaba arimo Yannick Mukunzi ndetse na Hakimana Franzo akunze kwita Master hanyuma hakaza Umugisha Franzo Mbabarire akunze kwita Master hanyuma hakaza imbere yo Kwizera Piero akaba ari ugomba guhereza umupira Shassir ndetse na Diarra bari kumusatirize ubwo kuko ikipe ya Rayon Sports yubatse nibyo niyo mahitamo umutoza yahisemo uyu munsi umutoza uyu Mubirigi Ivan Minaert kugira ngo arebe ko yabasha kwigaragaza muri uyu mukino akira n'ikipe ya Mamelodi iminota 22 nta kipe irabasha kureba mu izamu ry'iyindi biracyari ubusa ku busa biracyari ubusa ku busa gusa ikigaragara ni uko ikipe ya Mamelodi Sundowns twavuga yuko bakame amaze gukuramo imipira itari mike ikinyine kigaragara nuko na za corner zimaze kuba nyinshi eshatu ibi ni bitanga sinye yuko ikipe rero bagomba kuyitondera Chabalala bari gukina neza kuri Yanspo oh my god ha mpira warenze ndabona ni Merenye agiye kusubiza mu kibuga ni Merenye Debongo aho kose ola ra musifuzi uyu munya Zambia uwitwa Jani amakuru dufite umusifuzi teo wazanya no kusifura igikombe cy'isi wazanya no kusifura igikombe cy'isi uyu musifuzi arakomeye cyane kuko aruka no gusifura umukino wa Super Cup wahuje ekipe ya TP Mazembe n'ekipe ya Wydad Wydad Casablanca umukino w'ikipe ya yatwaye Champions League yatwaye Confederation Cup urumva ko ni umusifuzi rero ukomeye cyane
ufitiwe icyizere muri Afurika mu misifurire aha rero turi no kufura ekipe ya Mamelodi Brezamu rya Reyo ariko Foster arahari Foster ariko umupira barawugarose ikipe ya Mamelodi turigera kwa Mutsinzi Ange umupira bawohereza imbere ariko uba kure cyane y'umusore Diarra ahubwo Denis Onyango umupira ahitamo kuwutera kure cyane umupira arawamurura aha Denis Onyango ni mu banyezamu bafite ibigango muri Afurika umunyezamu uhagaze neza kugeza urutewo ahagaze neza umupira urengejwe n'abakinnyi ba South Africa iyi shusho ya Bikira Mariya aba ni abafana ba Rayon Sports ati iyo mana dusenga ubundi mpamvu baba badafite ishusho ya Bikira Mariya kenshi uzarebe n'imyenda ya Bikira Mariya kenshi ubona aba yambaye ikanzu y'ubururu ndetse n'umweru aho urabona akenshi amashusho ye bakunda kuba yamera urumva ko kuba bareyo abana mwiyambaza ntabwo baba bibeshye cyane kubera ko n'imyenda akunda kugaragaramo isa n'imyenda n'ubundi yabareyo yes reka rero turore uko ibintu bizakurangira ahangaha reka turebe rero umupira imbere y'izamu ariko kubw'amahirwe umupira bahagaritse nabi barazamutse abakinnyi ba Rayon Sports uriya ni nde shasi rujatse guhande bahugaruye umupira barawufite abakinnyi ba Mamelodi Sundowns umupira kwande kwa Morena tanze umupira imbere turebe kwa nimero umunani witwa Kekana usubije kwa Morena aha barimo gutamponeza buhoro baherekana kabahinduye ku ruhande kwa nimero enye witwa Debogo utanze kane kwa murongo wa median kipe rwose kitwa ball possession muri kano kanya aha bavuga yuko muri statistike aribo bafite pourcentage nyinshi urebye ukuntu barimo guherekana neza umupira uko niko abafana ba Rayon baba bati kipe turakwereka hariya byari bikomeye Mamelodi kipe ifite imipira mibi cyane imbere y'izamu rya Reyo umupira urahanyura abafana bose imitima ikabakuka barakubita amakorosi ari imbere y'izamu imitima ikabakuka reka turebe imbere y'izamu nanone kipe ya Mamelodi ishaka igitego byanze bikunze ahangaha reka turore umupira kwa Gaston kipe ifite beza Bereza Marco Sore bari bahagaze neza ari abarazibira Kipe Mamelodi isubiza umupira inyuma Mamelodi isubiza umupira inyuma hariya Katoresha si yaragiye ariko Sore ari umutera na ushyira hanze Yaragiye ariko uyu muvandimwe wita Mabunda Kiani umupira ushyira hanze Minota imaze gushira rero imaze kuba 27 y'umukino Rayon Sports ubusa Mamelodi Sundowns ubusa tubibutsa ko umukino ubanza Rayon Sports muri kimwe cya 32 muri imikino ya Champions League yasezereye hirya ya Didier Didier Burundi i Kigali bari banganyije kimwe ku busa i Bujumbura reka turebe cyabarara ku mupira bawurengeje hanyuma ikipe ya Mamelodi Sundowns yo ntabwo yari yakinye kuko nk'aya makipe aba afite ibigwi yo atangira muri kimwe cya 16 rero iratangiye kompetisiyo aba rero bamaze kumva n'uburyohe bwa kino gikombe cya Champions League Theo mu mwaka wa 2016 baracegukanye bazi uburyohe bw'amafaranga arimo rero ni ikipe rero wavuga yuko itagomba kujenjeka yitegura mu bintu byose iba yaje kwitegura muri byose bamaze kurengura turebe ese biragenda gute bawugaruye bawugaruye iyo ikipe ya Rayon Sports mbere y'izamu ariko Mamelodi baka umupira bahohereje imbere cyane ukaba ugeze ku munyezamu bakame mu gihe Rayon Sports iyo twavuga nubwo ari ikipe y'ubukombe mu Rwanda ariko kino gikombe barimo guhatanira cya Champions League bo twavuga yuko batazi nuko ugisateho nta nubwo na twavuga ubwo baragira na kurena ngo bagende ku matsinda urumva ko bijyanye n'amateka ya Rayon Sports yacyari kure cyane nibyo rwose amakipe yo mu Rwanda ni amateka afite mu mikino mpuzamahanga cyangwa se kuri urwa Afurika ntabwo ari Rayon Sports gusa n'amakipe yo mu Rwanda hafi ya yose wani yose nta nimwe iragira amatsinda nabyo bintu navuga barimo kurota cyane kugira ngo bazagereho kuko niyo yaba ari achievement cyangwa se ikintu gikomeye baba bakoze ariko ntabwo byari byakundira amakipe yo mu Rwanda baracyari kugerageza
Kwa kandi ikipe ya APR FC nayo ubu ngubu tuvugana iri mu rugamba mu gihugu cya Mbarira. Umupira numba ya Joliba yo mu gihugu cya Mbarira. Numba match iteganyijwe gutangira saa moya. Amakuru twagiye kumva kugira tumenye ibyayo. Ya. Kiza kwitwara imbere y'ikipe ya Joliba. Ikipe bakina nayo ni ikipe ikomeye. Nayo ni ikipe ikomeye kuko igeze kugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cya CAF Confederation Cup. Amakipe yo muri Mariteo turabizi yuko nta makipe nayo ubafite izina oya n'igihugu bwacyo igihugu gikomeye umupira w'amaguru ku rugero rwa pera ifite akazi gakomeye cyane ariya Ibamako reka turi ikipe ya Mamelodi ya Kigali uko ibintu biza kugenda cenga umuranga wa mbere cenga wa kabiri imbere y'izamu ariko mutsinzi Ange ahagaze neza uyu mutsinzi Ange ari mu bakinnyi Pito Mosimane yavuze ko ari umwe bakinnyi yatinye Mwakinnyi yavuze yayitegereje kubona ari abahanga yavuzemo Mutsinzi Ange yavuzemo Shabani Hussein Shabarara avugamo Kwizera Pierrot avugamo Yannick Mukunzi ndetse ngo na Rutanga Eric hamwe na Manishimwe Djabel utagaragaye uyu munsi ni amazina yagarutse aba ari amazina akomeye cyane ku buryo avuga ati bano bakinnyi uburyo bakina nabonye bantegwa ku buryo biza gutuma nyina na Rayon Sports ntajendetse cyane cyane ko n'ikipe nabonye ngomba kubaha cyane ya ni umutoza ikipe yarayikurikiranye cyane twabivuze yarebye imikino ya Lydia Ridic yarebye champion agicumbi areba espoir ndetse areba n'umukino wa APR nimba mbyibuka neza nimba uko tubyumva no kuvuga ngo yagiye abareba kandi natwe tewe kugeza muri kano kanya aya mazina yavuze aya mazina twese turayemera muri ikipe ya Rayon Sports bigasubirwaho n'abakinnyi b'abahanga n'ikimenyimenyi tumaze kubona yuko uyu mukinnyi Pierrot amaze kuba umukinnyi witwaye neza inshuro ebyiri muri champion mu gihugu cyo mu Rwanda ibi rero ni ukuvuga ngo uyu mutoza rero Massimane Pizzo nawe rero ijisho rye nk'umuntu w'umutoza w'inararibonye yarabibonye rwose ko ari ikipe ikomeye abakinnyi bakomeye reka turebe ino kufra turebe iri ahantu habi iri mu kunguni heza ku ikipe ya Mamelodi ya kandi imipira turebe imiterekano ni mibi turebe ha kubw'amahirwe umupira warenze warenze iminota 31 irashize aha uyu ni umukinnyi wa Mamelodi Sundowns nibyo ni Chris Mbondi tubibutse yuko kugeza ubu ahubwo sinzi impamvu tewo ni umwe mu bakinnyi Rayon Sports ufite bakina ku icyenda b'abahanga cyane ku buryo indi sura ibitwereka yuko umukinnyi ashobora kwitwara neza umureka turebe mu gihe DR atatu igaragaza cyangwa se nkababasha si ashobora gushyiramo n'umusore Chris Bona akaba yagira byinshi ahinda cyane cyane ko yabigaragaje imbere za morya Mamelodi ariko Denis Onyango ahagaze neza mu izamu rye yari kufritewe na El Maestro Kwizera Pierrot ko wabiragira birurangira mu biganza bya Denis Onyango yamenye imbere za morya Rayon Sports hano hata isho ariko mutsinzi Ange na Pierrot bahagaze neza hano icyiza gihari kugeza ubutewo arakora izamu hano icyiza gihari na Imana Shassir Yassine na Pierrot ashaka ishyano Rutanga Eric Rutanga arimo arashaka Diarra na Shabarara hano ikipe yahinduye ikipe imeze nabi hano aragushota ni gondo ku ruhande Shabarara olala ubu buryo twavuga bugaragara muri uno mukino abakinnyi ba Rayon Sports nabo barashatse gutungura umunyezamu Onyango Denis bamwereka yuko ati nyamara rero nawe witonde turaje tukwereke rimwe kabiri gatatu niba bigerageza tewo nabyo ibi biraba ari byiza na Mamelodi Sundowns buriya yatangiye bati aha hano rero iyi kipe niyo kwitondera cyane reka dutegereze turebe nguyo master nguyo niwe ufite umupira utanze kwande kwa Rutanga Eric usubije kwa Yannick umupira bamwambuye Yannick Yannick umupira ufitwa na nimero 27 uriya ninde nimero 27 witwa Morena mpira muremure turebe warenze abakunzi rero Abakunzi ba Ruhago bari mu gucungira hafi hano uko uno mukino uza kurangira abanyarwanda batari bake batese biraza kugenda gute kugeza ubu biracyari ubusa ku busa ikipe ya Rayon Sports ntagitego irabona Mamelodi Sundowns ntakipe irabona reka rero dutegereze kuko mu kanya twababwiraga ko iminota 32 imaze gushira
asigara iminota 13 ano makipe agasubira mu rwambariro uyu muri musango w'umenyereye n'umufana w'ikipe ya APR ariko yaje kureba ikipe imukeba yawe ni umusportif ni umusportif cyane rwose ako ni umusportif ari umukeba gusa anabiterwa nuko arimo kuyireba cyangwa yumva ariko ni umukeba kuko ikipe ya APR ni sport n'abakeba ndabona umusportif we nawe ntabwo arimo gufana ikipe mu melodi yakize icyo bita fair play niko umuntu yavuga aba ni babana bo mu isonga teo abaje kwirebera abakuru babo kugira ngo ya uru ni rwo rwanda rw'ejo barebe uko ibintu bihagaze aba nibo tuzacungira mu minsi iri imbere mu myaka ibiri cyangwa itatu tuzatubabona hano bakina muri premier league hano mu rwanda izamu rya leo hano reka turoresha ariko ni ku ruhande iyi kipe buri kanya iri imbere y'izamu rya leo sport gusa nta mipira bavuga iri kadire cyangwa se amashoti meza ajya mu izamu bari batera afatika ariko ibijyanye no kotsa igitutu Rayon Sport imbere y'izamu barahagera kenshi gashoboka tayari hakaba agiye kubaho gusimbura Nyandwi Saddam akaba agiye kujya mu kibuga akaba rero Nyandwi Saddam agiye gusimbura Nahimana Shassir umutoza afashe icyemezo akaba asigaye mu kibuga rero Nyandwi Saddam asimbura Nahimana Shassir rero tugiye kureba impamvu akoze ibi ngibi kuko abantu benshi ntabwo barimo kubyumva neza reka turorere hano uko bimeze ishoti imbere y'izamu rya Rayon ariko ni hejuru umupira uca hejuru y'izamu gatoya butoyi kuba umutoza azanyemo Nyandwi Saddam ibi bintu urabibona gute bo njyewe ntekereza sinzi icyo bikurikije sisiteme de jeu yari yabonye uko bigaragara sisiteme yari yakoze abonye ko bishobora kuza kumukoraho defense y'abakinnyi batatu iragoye cyane kuri ikipe ya Mamelodi ubona inyaruka cyane ufite bamababa cyangwa se abawingazi birukanka cyane urabona ko kugira ngo Shabarara azasubire inyuma asanzwe ari umukinnyi wataka cyangwa se Rutanga uri kuri gatatu anakina 11 kugira ngo azamuka n'amanuka biragoye cyane niyo mpamvu rero ubona ko ikindi ntekereza Theo nuko urabona nka Shabarara niwe mukinnyi mbona ushobora kumufasha igihe icyo ari cyo cyose arihutira avuduka noneho umubyeyi ngo ajya akina imbere n'inyuma wenda byamugora ni nayo mpamvu wenda ashaka ko uriya musore Saddam umaze kujyamo akine kuri kabiri noneho Shabarara aba libre kimwe nagira ngo Shabarara agire ubwisanzure yumve ko adashinzwe kurinda izamu ahubwo agomba gusatira naho ubundi abe offensive cyane ntekereza ko nubwo mbere yari akinnye ubwo ni uburyo Shabarara akina ubu buryo bwo kugarira kandi anataka bukunze no kugorana cyane hanyuma ikindi cya kabiri Theo nkuko twanabivugaga umutoza ashobora kuba anabibonye babonye ikipe ya Mamelodi Sundowns kugeza ubu imipira bakina bayikinira ku ruhande rero nk'iyi sisiteme rero ya Shabarara kugenda asubira inyuma byagorana niyo mpamvu wenda yabatse oke reka nshyiremo umudefensori hano kuri kabiri wenda ibitekerezo byacu niko dutekereza turimo turamutekereza ariko natwe niko turimo tubibona muri kano kanya haya reka rero turebe mu by'ukuri uko ibintu biza kugenda ubwo rero tukaza neza cyane umupira w'ufana aho byari byarangiye ibintu byari byarangiye ariko atera atakiza cyane hano yanike mukozi yanike kwa piyero arimo arashakisha Nyandwi Saddam ariko umupira ntabwo yawutanze neza kugira ngo turi ikipe Mamelodi Mamelodi ariko kwa Saddam na Diarra umupira arawutakaza kugira ngo turi ikipe Mamelodi barimo barashakisha imbere y'izamu rya Bakame yasohotse Kamara sumbirijwe muri kano kanya izamu rya Bakame risumbirijwe ariko arimo arakora amasoruti y'ubwenge arimo arasohoka neza cyane Bakame umupira kwa Master umupira ashakisha Rutanga Eric Rutanga ariko umupira wari umwambura bamupira hindi imwe umupira wirukanka cyane butoyi ikipe rwose wirukanka ariko ugana ku izamu rya Rayon muri kano kanya nibyo biragaragara ko bano bakinnyi n'abaprofesiyoneli n'abaprofesiyoneli urabona ko ufite pase za hapa na pare pase long pase rwose kandi buri muntu wese aza ahantu ashyira umupira kabisa baraziranye rero nibyo twavugaga ni ikipe iri professionnel rwose biragaragara yuko runo rutonde twamye tuvuga rurimo ababrezilia rurimo abanyazambia rurimo abanyazimbabwe mu by'ukuri rwose ni ikipe y'abaprofessionnel ureba ukuntu bakina bagera imbere y'izamu rwose ugasanga biraboroheye kandi nta bintu byinshi barimo gukina reka turebe hariya kugeza ubu rero amahirwe Rayon Sport ifite nuko onivo ya rogu prema kuri defense urabyumva nta gihunga cyinshi baragira kuko baramutse bageze igihunga Theo
ikipe rwose yari kwimaze no kubona mu ibitego nka bibiri kugeza muri Rayon Sports navuga yuko yagerageje gukina umupira mwiza kuko ikintu batangiye defense ari abatatu bayereje mu byukuri kwihagararaho kandi kugeza ubungubu baracyabikora nubwo ikipe irimo kubasa igitoto reka turembereza mu ryare yo ariko mutsinzi Ange n'abakame bakinana neza ati mutuze mushyire umupira hasi mutuze bakamati mutuze mukina umupira birashoboka minota 39 y'umukino bakama abwira abagenzi be ati ibintu birashoboka abaro n'abafana ba Rayon Sports babita match generation fan club b'abafana bafite ingoma bavuze ingoma mpaka umukino urangiye batajya bahagarara baka rero baje babukereye uyu munsi kugira ngo barebe ko ikipe yabo yabona umusaruro mwiza mu rugo hano i Kigali aha iminota igiye kugera hafi kuri 40 biracyari rero ubusa ku busa Ange warenguye kwa Rwande kwa Pierre ariko Onyango yawufashe Denis Onyango umunyezamu ugeze ubu uhagaze neza umunyezamu ufatira ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes mwaramubonye mu gikombe cya Afurika cy'ibihugu yawurengeje Gabriel reka turebere mu minota esitanu barajya kuruhuka bikira ubusa ku busa ikipe ya Rayon Sports iracyahagaze neza iracyahagaze neza inyuma rogurupuma kugeza ubu iracyabakundira turebe barazamutse ngabo halala kona kiki kipe ya Mamelodi Sundowns ibonye korneri yabo ya gatanu nguyu kapiteni wabo nimero 8 Kekana Kolomfo Gaston umukinnyi mwiza cyane turebe abafana ariko bo hagati abo morale yose ibirimo kubera mu kibuga bakomeje kugira morale uyo rutanga turebe uyo ninde tanze umupira muremure turebe Diara ariko umupira wasohotse wabaye muremure Pira wasohotse wabaye muremure ku buryo Onyango Denis akaba afite imyaka 32 Onyango Denis Masinde akaba kuru bafite imyaka 32 akaba yaravanye kuri uno mwanya umunyezamu witwa Mwene Kennedy n'umunyazambiya wafatiye ikipe igihe kinini ikipe ya Mamelodi Sundowns Mwene reka turebe wenda Yero Olala Tabalala Olala Habuze santimetero nkeya kabisa hano ngo abantu ngo ajye mu birere abantu ngo bishime abantu ngo ajye mu kirere rwose ngo bishime hano ariko biranze rwose ngubu uburyo wenda mbere yuko bajya kuruhuka Rayon Sports yari ibonye umupira gato ufitwe n'abakinnyi awurengeje awushyize hejuru mu munota umwe n'igice amakipe arasubira mu rwambariro ikimaze kugaragara ni uko bigaragara ko byose bishoboka Chabalala mu kanya mwayibonye ko yahushije igitego Ange turebe wahaye Diara olala ahaye nabi Nyandwi Saddam ahaye nabi Nyandwi Saddam umupira
abagiye kurengura ni numero 4 baze kurengura umupira aha katurebe nero abayikosa uyu munya Zambia Jani Sikwasi ni kosa rwose ni kosa ndabona Onyango Dennis Onyango Dennis arimo kupanga bakinywe neza uko niko na Rutanga Eric musore rero kuri kufra ajazi tera neza reka turebe kufra agataho uyu musifuzi wa ku ruhande Emiliano Dos Santos ukomoka mu gihugu cya Angola yari yazamuye igitambaro cye avuga ko abakinnyi ba Rayon Sport bararirie mpira ruka mukomeje ba Melody Sundown mpira bawuje imbere ariko mpira abakinnyi ba Rayon Sport bawufite ninduriya Poste atanze kumunyeza muwe Bakame haba yemo kurari Orje Dohotu nibyo Wemo kurarira Minota 45 imaze kwicuma Ese barongera hingahe reka dutegereze turebe iyo baza kongeraho umusifuzi w'umunya Zambia Jani Sikwazo Jani Sikwazo akaba asifuye ko igice cya mbere kirangiye uko niko Bakame ari kwiyambaza uwiteka turakoze mana ati rugira urakoze kuba tugiye kuruhuka by'ukuri nta gitego gishoboye kuza mu izamu narindaga uko uburyo bwo bwabonetse uburyo ku ruhande rwa Mamelodi Sundowns bwabonetse ariko kubonezamo ibi kibazo niyo stafure ya Mamelodi Sundowns aba ni bashiki bacu nabo baje kwireba uno mukino gato rero akanaga stroga kabakinyi kabafana nako wa Rayon Sport akita hu abantu bose amaze ukamenyera udakunda umupira rwose hu yamaze kwimenya Karelo dutegereze turebe mu gice cya kabiri Masimane Pizzo na Ivan Minat ese baraza guhindura iki eske system de jeu baraza kuyihindura reka dutegereze ikigaragara Ivan Minat afite akazi gakomeye muri iki gice cya kabiri na cyane cyane ko mu gice cya mbere twabonye uko Pizzo Mosimane ikipe ye mu by'ukuri twavuga yuko muri ball possession werekana umupira twavuga yuko ikipe mu by'ukuri yagerageje kwitwara neza kurusha ikipe ya Rayon Sport ese mu gice cya kabiri umutoza araza kubihindura muri urwo rwatubyaye ni umwe mu bakinnyi ba Rayon Sport bagize ikibazo cy'imvune na n'ubu rwose bagifite icyo kibazo ntabwo arakira rero rwatubyaye ubundi nawe ari mu ba myugariro b'ikipe ya Rayon Sport bahagaze neza rwatubyaye mbere yuko ava mu ikipe ya APR Football Club ariko hageze muri Rayon Sport aza kugira ibibazo by'imvune ibyatumye rero umukinnyi mu mikino ya shampiyona atagaragara cyane ntabwo twagiye tumubona cyane
Ngoro reka tumwifurize ryo kuzakira vuba. Kuzakira vuba. Mad Generation Fan Club. Rwosi Fan Club niyo kushimirwa. Uyo Abdalla. Wigeze kuwa meya wa Nyanza. Abdalla wigeze kuwa meya wa Nyanza. Ndetse igihe cyo kiyobora Abdalla yafashe ikipe ya Rayon Sports ayisubiza ku ivuko aho Rayon Sports yavukiye I Nyanza icyo gihe Rayon Sports yaje no kugira amahirwe itozwa na Gomez iza gutwara igikombe cya shampiyona uko bimeze rero ese biraza kugenda gute Kipera ya Rayon Sports iraza kwiba umugono ikipe ya Mamelodi Sundowns reka tutetereze nta kidashoboka ko tubonye mu minota ya nyuma Chabalala yaragiye kunyeganyeza ishundura abura gato umupira urasohoka icyiza kiri hano rero iyi morale tubona icyiza kiri hano n'aba bakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugaragaza ibyishimo bakomeje kwiha morale ibi rero bitanga icyizere cyane inabyo byiza cyane inabyo cyiza cyane kugira ngo iyi morale ikomeze iyi morale ikomeze iyi morale ikomeze rwose kugira ngo ibintu bigende neza reka rero mu by'ukuri abantu mukomeje kurikira televiziyo Rwanda hano birashushe kuri Stade National Amahoro ni uburyohe reka mbivuge ko bano abafana ba Rayon Sports bakomeje gutwereka ibirori nubwo ikipe yabo igiye kuruhuka kugeza ubu bikiri ubusa kuza ariko ni byiza cyane ibi birashimishije ni byiza cyane birashimishije kwiha morale nibyo ibigaragaza yuko Fan Club zo mu Rwanda zimaze gutera imbere zimaze gutera imbere nubwo tubona abafana bake ba South Africa hano ba South Africa hagati aho ikipe ya APR Football Club irimo irakina muri Mali irimo irakina muri Mali amakuru twari dufite match igomba gutangira saa moya hano rero hakaba habura iminota mike harabura iminota mike harabura iminota mike rwose harabura iminota mike match itangire hano rero aba ni kumwe na bamwe mu batoza mu Rwanda Police ni umwe mu bantu mumenyereye yatoje ikipe ya Police atoza ikipe ya Rayon Sports arayizi Police igice cya mbere kirarangiye uri hano kuri Stade National Amahoro wakivugaho iki ngira ngo igice cya mbere ukurikije uburyo umupira wari umeze iminota ya mbere urabona yuko wabonaga yuko 15 ya mbere rero yatakaga na Mamelodi kataka haza gucamo pariti ya kabiri navuge ko cyari kigizwe n'ibice bitatu igice cya mbere cy'iminota 15 minite ya mbere wabonaga yuko ikipe zombi zatakana 15 ya kabiri ubona yuko Mamelodi ariyo yihariye igice kigera imbere y'izamu cyane ariko noneho mu minota 15 y'igice cya gatatu navuga ubonye yuko zongeye imigera imbere y'izamu nari ibasha kurusha uburyo bw'igitego cyari cyabazwe ya igitego twabwiye Chabalala yabuze rwose habura gato haburaga iminota hafi y'itatu ngo ajya kuruhuka ariko Maurice urebye nk'ikipe ya Mamelodi Sundowns ukareba n'ikipe ya Rayon Sports mu kanya twavugaga na mugenzi wanjye Theo w'umutoza Minat avanyemo uriya nyande avanyemo shasi agashyiramo nyandwi Saddam ubwo ni ukuvuga nka Minat yabonye yuko ikipe wenda
Australia yafashe gukinisha abadefenseri batatu atariyo ngira ngo umuntu ashobora kuba ahagaze mu mwanya w'abadefenseri cyangwa se ashobora kwinjiramo afite izina ry'umudefenseri ariko icyo umutoza mutumye atari ugukina nk'umudefenseri numva yuko rero kuba akoze remplacement yari azi yuko wenda Chabarara ashobora kujyari akamufasha cyangwa se no kubanza kureba ikipe uburyo adiverisera ahagaze noneho akabona gukora gusinya ora kuzamo nk'izina nk'umudefenseri ko gakina role y'abofansive numva atari kibazo ntabwo ari kibazo icyo twatekerezaga nuko wenda umutoza Minati ashobora kuba yasomye arareba ukuntu Mamelodi Sundowns irimo irakina kuko mu by'ukuri amaso yatweretse aba bakinnyi ba Mamelodi Sundowns system zabo bari foro ku mpande na cyane cyane yuko nk'umutoza Minati ibyo yari yashatse gukora we niba nka Chabarara yari afite role ebyiri kugenda asubira inyuma anajya imbere ariko nanone agasanga wenda ni umukinnyi ufite avantage nyinshi ko yaba offensif kurusha uko yagenda asubira inyuma ajya imbere nibyo twe twari twabonye ngira ngo koko nk'ibyo uvuze nibyo Chabarara ni umukinnyi uri offensif cyane yari yatekereje ko kumuzana hariya bishobora gufasha ikipe kubona igitego mu buryo bworoshye ariko noneho ikipe ya Mamelodi ni abakinnyi b'abahanga b'abatekinisiye bazi kugumana umupira bagakina pasi imwe ebyiri bagashakisha abantu bo ku mpande nawe ahita abona yuko bashobora kumumenasa cyane ahitamo kuhaza umuntu ushobora kudefanda ariko akanataka ku bwanjye mbona ari cyo kintu yashatse gukora kugira ngo abone uko akomeza kugumana umukino ikipe ya Mamelodi Sundowns bagiye kuruhuka mu by'ukuri nubwo nta gitego babonye ariko nk'umutoza ikavuga ko kazo babonye ishobora kuba zabaye nyinshi kurusha iza Rayon Sport gusa ku bw'amahirwe nuko defense ya Rayon Sport kugeza ubu ndavuga ngo nta gihunga bafite ibi wabibonye ndakeka ariko urasanga nko mu gice cya kabiri nk'icyakorwa ni iki ku ruhande rwa Rayon Sport ngira ngo icyo wari usorejeho cyo kuvuga defense ya Rayon ubona yuko abakinnyi babo bamaze kugira ubunararibonye iyo umuntu amaze gukina match zirenze icumi za internationali hari icyo yiyongeraho ngira ngo umukinnyi nka Gabi umwaka ushize yari arimo yakinnye round eshatu mukurikije yanje nawe nuko poste wamaze kugira urwego rwo hejuru n'umuzamu bakame urumva yuko ni imbaraga bafite nge numva yuko ikintu bagomba gukora mu gice cya kabiri batuze bakine umupira igihe batawufite badefandire hamwe no kwataka batakire hamwe ntibave mu mukino bakomeze concentration nge numva yuko bashobora kwitwara neza ariko Maurice nk'umuntu w'umutoza muri kano kanya wenda yaza kuba urabye nk'ikipe ya Mamelodi Sundowns yewe uko nabibonye ni ikipe bigaragara ni ikipe ya professionnel nk'uko urabona bari capable kwerekana umupira kubera ku izamu kwereza imipira miremire bakagenda buhoro abana yerekana buhoro buhoro ni ikipe mu by'ukuri mbona yuko ishobora kuba mu gice cya kabiri ishobora kuza kugora ikipe ya Rayon Sport kuko ndebye ukuntu bameze bashobora kuza kurusha ikipe ya Rayon Sport wenda ikintu cy'imbaraga ngira ngo ibyo ngibyo iyi kipe ni ikipe ikomeye iriya Mamelodi ni ikipe ikomeye ariko numva yuko nta biha amahirwe ijana ku ijana kuko ubu ngira ngo bagiye muri kuruhuka buri muntu azi aho yagiye abona weakness ya adversaire nicyo kintu agiye gukosora nge numva yuko na Rayon Sport ntabwo umutoza buriya Minaete ntabwo ari bwicare azi ibyo agiye kubabwira noneho bakaza mu gice cya kabiri bafite ingamba bitewe n'uko adversaire bamubonye mu gice cya mbere ukurikije ikipe ya Mamelodi Sundowns ukuntu wajya kuyumva cyangwa se nimba wajya kunayibona ukurikije igice cya mbere ukuntu kirangiye uburyo bakinnye n'ukuntu Rayon Sport yakinnye ni ikipe yaba uko wari usanga uyizi uko wayumvaga ni ko uyibonye ngira ngo uko nayumvaga ni ko nyibonye kuko ukurikije uburyo ikinnye igice cya mbere urabona yuko ari ikipe idapfa gutakaza umupira ni ikipe igera imbere y'izamu icyo yabuze nayo ni amahirwe yo kuba yabona igitego ariko ukurikije abakinnyi bayo uburyo bahagaze ubushobozi bafite urabona yuko ari abakinnyi ba professionnel bari ku rwego rwo hejuru uburyo rero we nta cyagutunguye kuba bagiye kunganya rwusakuza kuba igice cya mbere kirangiye gutya nta cyatunguranye ukurikije uburyo ikipe ni ikipe iri mu makipe ni ikipe yatwaye igikombe cya Champions League ya Afurika urumva yuko kuba igice cya mbere kirangiye gutya birasaba yuko igice cya kabiri baza bagatuza bagakina bakareba ko babona amanota birashoboka kugira ngo Rayon Sport itsinde muri uno mukino Maurice nk'umuntu mutoza ubona nka mugenzi wawe Minati yakora iki kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibone ngira ngo ibyo ngibyo nahereyeho mbivuga icya mbere ni uko abakinnyi bagomba kugira concentration uburyo bakinnye igice cya mbere bakongera numva yuko biri bube mu bintu biri buze kubafasha ikindi cya kabiri ni uko batari gukora amakosa birinde gukora amakosa atari ngombwa ibyo nibabyubahiriza ndumva nta kibazo bagira twari kumwe na Maurice umwe mu batoza mu Rwanda wanatoje n'ikipe ya Rayon Sport
amaze kutubwira uko abibona ubwo rero reka dutegereze mu gice cya kabiri ese biraza kugenda gute Maurice turagushimiye cyane ubwo turategereje ukuntu gice cya kabiri kiza kugenda hagati ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ya Mamelodi Sundowns ese ikipe ya Rayon Sport mu byukuri ibyo abanyarwanda bayitezeho insinzi bayitezeho baraza kwibona baraza kwibona reka utegereze turebe uko biza kugenda mu gice cya kabiri ikiza gusa nuko morale ari yose kuri ikipe ya Rayon Sport Theo urakoze cyane butoye kubunaganire na Nshimana Maurice atubwira nyine ibijyanye nuko uyu mukino ubona mukanya turagaruka tubageza icyo kabiri cy'uyu mukino Rayon Sport na Mamelodi aho amakipe yo guruka ari ubusa kubusa ni mukanya gato rero tugaruka tubageza icyo kabiri cy'uyu mukino Rayon Mamelodi Banki si ya Rwanda miliyoni 55 z'amadolari harimo igice kimwe cy'inguzanyo ikindi kikaba inkunga azafasha mu guhangana n'ikibazo cy'igwingira ku bana abagize komite nyobozi y'akarere ka Ruhango bose beguye ku mirimo yabo kuri uyu wa gatatu makuru yacu twabategura inkuru irambuye ku ntanga abagore bagezeho mu iterambere n'imbogamizi bagihura nazo dore ko abagera kuri 82% bagikora ubuhinzi butari bw'umwuga butanasagurira amasoko umuyobozi w'umutwe wa Al-Qaeda yahamagariye abayisilamu bo muri Maghreb guhaguruka bakarwanya ingabo z'Abafaransa ziriyo mu butumwa bw'amahoro mu kiswe Operation Barkhane Karero twongere tumaye kaze mu gice cya kabiri cy'uyu mukino mu guhuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Mamelodi Sundowns ikipe mu gihugu cya Afurika y'Epfo aho rero amakipe avuye kugirwa inama amakipe avuye kuruhuka kwiningira amagafu kwitekerezaho kugira ngo arebe ko yashaka insinzi mu minota y'indi 45 aya makipe agiye gukina Rayon Sport rikaba yagiye kuruhuka yo na Mamelodi ari ubusa kubusa Rayon Sport yagiye kuruhuka ubona irimo gushaka uko yabona igitego ariko defense ya Mamelodi ndetse n'umunyezamu Denis Onyango bihagararaho ubu ni imbere za muri Rayon Sport rakomeye reka turore ariko rero Rayon Sport bihagarara umupira bawuvanaho neza mpira Erwaria na Chabarara Chaba Chabarara na Diara Diara sinu mupira inyuma arimo arashakisha bagenzi be umupira kwa Mutsinzi Ange Ange ariko bamukorera ikosa hano ikosa rwose kuba Mutsinzi Ange bamukandagiye hariya Mutsinzi Ange bamukandagiye umusore uri polyvalent cyangwa se ushobora gukira ku myanya myinshi urabona abatoza urabona Jano Witakeng ndetse ari kumwe na Romami Marcel barimo kuganira uko bashobora kuza gukora akazi ahangaha barimo gufasha Ivan Minal iyi mikino Buza manga Rayon Sport yitangira kuri umutoza Olivier Karekezi imbere za mano rya Mamelodi birakomeye ariko abasore bari bari ba Mamelodi bihagararaho indi umupira sala imbere za mano ariko abasore ni bari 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 kina muri defense ya Mamelodi uraza ukahasanga urutare neza neza umupira ruka mugiye hanze aga urenga kuri ikipe ya Mamelodi Babu yarengwe Mutsinzi Ange kwa Gabriel Mugabo Gabi Gabi na Fonse Sengimana Fonse Rutanga Eric Rutanga Rutanga na Eric Mkunzi Yannick Ashaka Shabarara Shabarara Eric Mupira Mamu kona hiko sahari ya Niku Fraiki Beren Sporo Kujezu mu Shabarara ima nakura kazine kwa kushambulia Shaban Hussein Kunze kutuko Shabarara Umuti Beren Sporo Ivani Mu Magajo Akaba arimo kuyifasha Akaba arimo kuyifasha kuko amaze kwitsinira ibitego byinshi kuva yagereye muri ikipe yatsinze aperi murabyibuka ikipe yari Diary Dick niwe wayisezereye murabyibuka akaba ari umukinnyi ufungira akamaro cyane mu ikipe ya Rayon Sport mbere za murya Mamelodi ariko bati habayeho kurarira umusifuzi n'abamwugije bati habayeho kurarira
umupira n'uterako imbere zamu rya Denis Onyango gira muremure arimo arashakisha abagenzi imbere zamu rya Bakame ariko Bakame hagaze bwuma umupira mu biganza byo byombi arawufata yaje umupira bava kwa Gabriel Mugabo Gabi Gabashaki Shamutunjan Ange na Gabi gira muremure gira gati mu kibuga cy'ikipe ya Mamelodi bona Coron Sport yamaze gutinyuka imeze neza Ihunga ntacyo urabona ko barakina ibintu bona baziranyeho kandi bitarugubagurika ikimenyetso cy'uko arimo gukina mu by'ukuri umupira mwiza ukurikije amagambo yavuzwe n'abantu ahanini ashingiye butoyi ko ibijyanye n'amateka ubushobozi ndetse n'ibindi hari ukundi ikipe iza yamara kukwereka ibintu nka bitatu ukavuga uti ndapfuye bakwereka nk'abantu yazanye abakinnyi ifite amafaranga ihemba bj aho yashyiye ukavuga uti iyi hoteli icumbitsemo ukavuga uti kambaye ariko mu mupira nta kipe yagukanga ahubwo yagiye diyara diyara n'abafundano diyara arinjira ariko bamuvira ari umupira barawumwambura diyara yaraje ariko umupira barawumwambura hariya cenga umuntu hano cenga imwe sere bazi umupira ngaha abasore ubona ko baje umupira gusa Bakame yasohotse umupira ufata shyira umupira hanze Bakame Bakame ati nube maso ntihagire umuntu n'umwe urangara mube maso umupira kwa Gaston umusore w'ikipe Meritrari hagati Gaston shakishana imbere y'izamu rya Reyo hinukira imbere y'izamu rya Reyo aragushota se arashaka guhindukira uce muri babiri batatu ariko abatora arafata umupira akakugarura akoze akazi rwose ndabona n'umutoza Massimane Pizzo yari yizeye ko ari igitego ariko biranga yari yahagurutse rwose ku munota 50 umukino ikipe ya Rayon Sports ikipe irataka abakinnyi ukabona barimo baragenda bagwirirana ariko bakagerageza kwihagararaho mu by'ukuri bafite umusore hariya wambaye nimero 22 uyu mukinnyi ni mubi cyane uyu bita Persi ni umugome cyane arafata umupira agasanza abakinnyi ariko kugeza Rayon Sports urabona ko iracyarimo kwihagararaho icyiza cya Rayon Sports ni uko ntekereza Theo urabona ko amakosa bakora ntabwo ari menshi ni make ni make kuko iyo baza kuba bafite nk'igihunga si byo yari kuba bibi yari kuba bibi ariko urabona na defense nta gihunga bafite bari poze ubwo rero reka turebe uyu Nyandwi wahaye nde ikipe ya Rayon Sports izamutse uyo yara yara bamurambitse hasi hano ariko umusifuzi ati ati mukine acyabaye mukomeze umupira mukine rwose urabona ko wirukanka cyane ntabwo nubwo gutiza umupira hagati Mamelodi irakubita umupira wataka Rayon Sports igashaka kontra atake nibyo nibyo turore kwa nimero 7 n'umusore ukipe wa Mamelodi wirukanka cyane uwita Manyisa upa Manyisa reka turore ariko barashaka hano banyura umusore 22 biracyakomereza mu rya Reyo ariko kufra hano iteretse ahantu hari cyane kufra iteretse ahantu hari cyane umusore kwa sena jihadi urabona ko rwose urabona afite isura niya jihadi ubu tuvugana wibereye mu gihugu cya Mali aba yarajyanye rero n'ikipe APR nyine mu mukino n'ikipe ya Joliba mu gihugu cya Mali barimo gukina kanya aza no kumenya iby'iyi kipe y'ingabo z'igihugu nayo yagiye mu kazi hanze y'u Rwanda hagati aho tewe ndare reka twihanganishe umunyamabanga mukuru wa ikipe ya APR Football Club Camarade Kalisa ndetse na Jules Kalisa kuko babuze umubyeyi wabo ejo babuze mama wabo rero bihangane biba ngombwa yuko Kalisa Jules nako Camarade wari wajyanye n'ikipe ahita agaruka ku wabo ikaba yahagaritse gutabara ubwo rero umuryango we ukomeze wihangane iyi ni kuvura ikipe ya Mamelodi ikipe akunze kwita ngo ni the Brazilians cyangwa se aba Brazilian niko kazina bakunda gutazira ikipe yo mu mujyi wa Pretoria hariya muri Afurika y'Epfo mu murwa mukuru wa Afurika y'Epfo na turebe Gaston arayirekura ariko ni kuru hande Cyrino Gaston yari aho hejuru neza ku mupira uca ku ruhande Bakame
ubona ko yasiritse neza neza nibyo ugomba kugira isura y'ubukapiteni kuko udakanze abantu basore bagenzi bawe barangara cyane rwose Shabara Shabara kugeza ubwo imukora akazi ke neza Shabara kumbira rutakaza kugira konsere w'ikipe ya Mamelodi Mamelodi kwa Manyisaupa Manyisaupa nawe mugenzi ni imbere y'izamu ryari ariko bati mwakoze ikosa basore ba Mamelodi abari kuri bench bose barashaka insinzi yandi Kigali ariko biraza kubagora Gabriel Mugabo akaba akora ikosa ari kumira musore ahabwa ikarita y'umuhondo rero 2022 wani twavugaga witwa Percy witwa Percy tau umuhanga kabisa nibyo Karte ya mbere ibonetse mu mukino uri ya munyazambia Jani Sikwazu arayimweretse rwose umusifuzi ajya gusifura igikombe cy'isi agata wa Bakame Mbuyo ahagaze neza kugeza ubu nyuma ni izamu rye ari kubwira abakinnyi bate muzamuke muzamuke rwose biracyarubusa kubusa tugomba gushaka igitego hano mu rugo Tanga Mira baumwambuye Na Melody Mira bautanze kwabugeze kwa Rutanga Yero Rutanga Eric Rutanga uhinduye baugaruye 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 Tanga Eric Uyo Percy Maze kubona ikarita muri uno mukino Rutanga Eric Urenguye Birarangira Nguyo Gaston Umukinnyi wigaragaje cyane muri uno mukino Rutanga cyane n'umukinnyi w'umunyarwanda akomoka mu gihugu cya Uruguay Kagira ngo Sirino no hano hafi Gaston Sirino n'umukinnyi ukomoka mu gihugu cya Uruguay uraza kumubona n'ubundi asa no fituru rwenda kwera cyangwa se asa nka Medis Nambe nimere sharu n'umuhanga cyane. Iyo batubwiye rwo rero sasa. Aba bakigitwa tuzuyo cyane. Yo buze za iri binyina ubwo. Tangira kumva ba Suarez, kumva Cavani, aba Cavani n'abandi batandukanye buze bakomeye. Obitaro Chris Mbondi. L'international camerounais akaba yaragiye kwinjira mu kibuga asimbura Diarra. Diarra nkuko rajya nkubwira ko ari bo barutaza mu n'undi bagishije yavunze yahiritse abantu ariko gutera mu izamu biranga. Akaba arahaye umwanya Chris Mbondi rero turebe Chris koko nimba aje ku gufasha ikipe ya sport cyane cyane ko imikino amaze gukina Rayon Sport yose yabonye intsinzi nibyo yakubise igicumbi gitego kimwe ku busa cya Chris Mbondi ejo ndi batsinda Espoir bitatu ku busa hari no bitego bibiri bara roko n'umukino ufite imibare myiza ku buryo ashaka kuza kubafasha ku Costa Sengimana aratangira ariko atagarura kugira ko sore ekipa Mamelodi Sanda Bereza Marco kugira mu biganza byo bya Bakame na Jimeri Bereza va kumupira kwa Rutanga Rutanga arimo arashakisha Chabara ariko biranga umupira ugera hagati mu kibuga kwa Master Master ni ufite umupira ngaha Master ari kumupira nawe utakaje ugera kwa Yannick Mukunzi ariko Master akora ikosa Yakinye nabi kapiteni. Bira warumucitse akora ikosa umupira na ugarura. Yakinye nabi Tekana. Uyu musifuzi kugeza umutewe ndabona arimo aritwara neza. Nibyo kabisa. Urabona nta gihunga afite. Nta namakosa yari yabamwe yateza wenda umwiryane cyangwa se kutavuga rumwe. Urabona ko umupira uracyagenda neza nta kibazo. Umupira kwa Rutanga Eric. Rutanga. Rutanga usoro umaze gufatisha mu kipe Rayon Sport mu kipe y'igihugu. Kwa Shabarara ari barashakisha nga Pierrot. Piero yaracomotse yaragiye kwisobanura hariya na Denis Onyango ariko Piero umupira umubana muremure Kwizera Pierre bakunze kwita Piero haya birakaba ari Runi Runi cyangwa se Kevin Muhire shot ariko Onyango izamu ryarangazemo neza Muhire Kevin umwe mu bakinnyi bashatse kujya gukina i Burayi ndetse abishwanyiramo na Rayon Sport cyane ariko biza kurangira agarutse muri Rayon ariko ayifatiye runini umukino amaze gukina kuva yagaruka muri Rayon Sport ubona ko rwose arimo kwitwara neza atanga n'amapasa no mu bitego ariko uyu munsi ugira umutoza Ivan yamubanje ku ntebe y'abasimbura reka turanga hasha barara na gucenga ni gatanu cyangwa barara na gucenga cyangwa umuntu wa kabiri ni kuva ikipe ya Rayon
kugeza ubushabarara kabiso Mosimane Amotini ni umwe mu bakinnyi banato rwose arimo kuzonga cyane abasaba ikipe ya Mamelodi turore umupira kwa Piero Piero arimo gushakisha Yannick Mukunzi Yannick na bagenzi bano bakina inyuma reka turore Yannick Yannick pasi itarebaho kwa Faustin Usengimana Faustin Usengimana ashakisha imbere kwa Piero Piero na Rutanga arinjira Rutanga aragushota hejuru Rutanga kibarayo muri he bo kimudufana birashoboka nta kidashoboka rwose hano ibyo bana basore b'ikipe ya Rayon Sport barimo aratwereka ku minota 50 n'umunani uganisha ku minota 50 n'icyenda ibitanga icyizere kuko binjiye muri uno mukino tewo ubona nabo biremwe icyizere ku buryo n'abafana hano morale bagiye bagaragaza none ubu kugeza ubu iyo morale iracya barangareka turebe korne agataho aya amahirwe y'imboneka rimwe yarabonetse ariko ba Faustin bari bazamutse bashaka ibitego by'imitwe ariko birangira umupira batabashije kunsira mu izamu iyi minota ni myiza kuri Reyo iyi minota urabona ko Reyo Sport yatinyutse irimo irakira umupira nyamupira umupira ufatika mu by'ukuri bagomba gushaka resulta nziza mu rugo Teo aya umupira ku mutwe wa Faustin Faustin ashaka Yannick Mukunzi Yannick ashakisha Rutanga Rutanga arimo ashakisha ba Christ Mbondi ari imbere ariko birangira umupira bati narariye umupira kwa musore w'umunyayirwe wa musore w'umuhanga cyane umunyari gukina hagati umusore bita Gaston Gaston ashakisha kapiteni w'ikipe ya Mamelodi imbere y'izamu kwa musore Denjaman Denjaman aragushota Denjaman nimero 24 aragushota ariko birangira umupira umupira ugiye hanze no guterekwa imbere y'izamu hariyo rya Bakame Bakame ni iki hari abakinnyi babiri ba Rayon Sport nabonye nyarwiza ndamu ndetse na Faustin bose bicaye hasi aha rero wenda ikintu umuntu yavuga bagiye gusimbuza nimero 7 witwa Manyisa Opa agiye kuva mu kibuga 19 witwa Broki Jeremy Broki Jeremy gatoro no musoro ugiye mana w'ibanza ari umuhanga ndebye ebye uburyo nataye afite reka turebe umukinnyi w'umuhanga cyane rero akaba Roki Jeremy yo Roki Jeremy agataho Faustin arasohotse bibutse uko Rayon Sport maze gusimbuza abakinnyi babiri Shasiri yavuye musimburwa na Nyandwi Saddam Diara avamo hano basura bafite imomoko multinational yes ino kipe ifite abakinnyi benshi nahoze ndeba iyo urebye usanga abanyamahanga bafite bafite abakomoka muri Zimbabwe nk'uwitwa Gutbad Marajila wo muri Zimbabwe bakagiramo umukinnyi nka Denis Onyango wo mu Bugande unene wo mu izamu kano kanya bafitemo Ricardo Nascimento w'umunyabrazil akaba ari umukinnyi ukina hagati bakagiramo wa musore Gaston Sirino w'umunyayirwe wazonze abantu ahangaha wambaye nimero 5 reka turore ahangaha imbere za muri Rayon Sport nimba abona ahantu banyura yahabonye se biranga yamuziritse neza cyane bamwita Gabriel Bugabo umusore Rayon Sport yivanye mu ikipe ya Police urimo gukina neza kugeza ubu ngubu umupira kwa Shabarara Shabara kwinjira na Shabarara yagiye Shabarara ariko kona kona na ari kona umupira aho ugiye hanze ashatse konyura ariko Shabarara yabazonze neza urebye ingano ya Shabarara n'ibiro afite ariko umupira afite n'umusoro ararenze Rayon Sport hano hantu yaraguze ubutoza ikigaragara ni uko Shabarara hano nk'uko umutoza yabivuze Masimane Deo nawe arimo arashaka gukora izina rye akarenga u Rwanda yavuye i Burundi agera mu Magaju ava mu Magaju aza muri Rayon Sport ndakeka kuba arageze mu mugwa
wakigareka turebe imbere izamu ha ye bari barari ndabona musifuzo ku Rwanda Emiliano Dos Santos ati wari warari rwose agata Faustin Usengimana arimo kureba kugira ngo asubire mu kibuga ameze neza nta kibazo akaba nagaratse mu kibuga narimo mvuga rero witwa Chabarara arashaka gukora amateka uvuno mutozo witwa Masimane amuvuga ko ari mu kigi b'abahanga arashaka kuyimwereka Theo yambuki imipaka cyane ko nk'uno mukino urimo urarebwa ku isi yose ubu ngubu abantu bareba televiziyo y'u Rwanda byaba kuri DSTV cyangwa se n'ahandi kuri za kanal ndetse ugiye no kuri ku rubuga rwa interineti ushobora kureba umukino nta kibazo ugiye kuri www.rba.co.rw umukino urawureba nta kibazo ku buryo rero isi yose iri kureba uno mukino ni amahirwe abakinnyi babonye yo kuyigaragaza cyane cyane iyo utaragera mu makipe akomeye nk'ayo muri Afurika y'Epfo uvuga uti nzonge Mamelodi amakipe yose ambone kuko nimba uri umudefanseri ukazonga abataka ba Mamelodi niba uri umwataka ukazonga imbere z'amano bakamara hari niba uri umwataka ukazonga defense ya Mamelodi niba uri myugariro ukazonga abataka ba Mamelodi bivuze yuko amakipe akubona bivuze rero ko ari amahirwe akomeye cyane bano basore b'ikipe ya Rayon Sports barimo kubona gukina n'ikipe ikomeye nicyo kintu bimaze ubundi nibyo bituma nawe wikora marketing kuko iyi kipe ya Mamelodi bazanye n'abascouti benshi banareba n'abakinnyi reka turemberezamo rya bakame bakame umupira kugeraho neza ikiza kuri ikipe ya Rayon Sports kugeza ubuteho nuko ndabona nta gihungu ikipe ifite icyizere nta gihungu rwose iki nicyo kintu cyabafashije ndetse unarebye na bita prediction cyangwa se uko abantu baba baraguje umutwe mbere y'umukino benshi ntabwo Rayon Sports wayikiraga ko ari urutega nk'uko bavuga mu kinyarwanda ariko urabona ko Rayon Sports aracyarimo kubikora ubona ko Chabarara yabazonze hano ariko bati wakoze ikosa Chabarara bati Chabarara wakoze ikosa iminota 65 y'umukino kugeza ubu bikaba bikiri ubusa ku busa rero akaba ari umubiligi Van Minaert kugeza ubu kuva yafata ikipe ya Rayon Sports urimo kwitwara neza kuko yarebye umukino Rayon Sports yatsinzemo Gicumbi adatoza nyuma akurikizaho gutoza ikipe itsinda Espoir 3 ku busa ubu ngubu arimo aratoza iyi kipe ya Rayon Sports ikina n'ikipe ya Mamelodi urumva ko rero aramutse yitwaye neza uyu munsi yaba agarutse neza mu kipe ya Rayon Sports aba rero yaraje asimbura Karekezi Olivier watangira urugamba abayo bakwiye no gushimira ko yasezereye ikipe ya Lydia Ridic ariko nyine akaba yaravuye muri Rayon Sports mu buryo bwatunguranye afashe indege yegera muri Suwede yigumirayo asanze famiye ye asanze umuryango we Rayon Sports ahitse ishaka undi mutoza vava mu maguru mashya turorera hano imbere y'izamu ishoti shyira umupira hanze Faustin Usengimana nta gihunga rwose ku ruhande rwa Rayon Sports bano bakinnyi babo bahagaze neza inyuma corner ninde ugiye kuyitera ndabona wa nimero 22 Theo witwa Percy maze gutera kwa vuba umuhanga cyane umukinnyi yahinda umupira imbere y'izamu ariko afashe Chris Bondi Mbonda Shaki Chabarara aranyaruka ariko hano nyango yaguhita Chabarara hariya rero arashatse kugerageza ariko birangira umupira Denis Onyango w'umutanze witwa Pizzo Mosimane kwicara ntabwo abyemerewe abaga byemerewe n'umugabo no gutoza ikipe ya Mamelodi reka turemberezamo ariko habayeho kurarira Chris Mbondi uyu mugabo Chris Mbondi rero akaba ari umunyakameruni Rayon Sports yazanye ariko kugeza ubu ngubu abariyo batangiye kwemera ko ari umukinnyi ukomeye ariko muri uyu mukino aho yagiriyemo asimbuye Diarra ntabwo aratwiyereka neza ntabwo aratwiyereka neza kugeza ubu nahoze nkubwira butoyi ni ikipe abantu banayitangarira abantu bagira ngo ni ibintu byoroshye
maze mubwira ko ifite bosi wayo cyangwa se nyiri ikipe akaba ari umugabo witwa Patrice Motsepe mbere y'izamano rya Rayo birakomeye hatara ariko umugabo witwa Sadamu ahagaze neza hano arahari Sadamu yazamutse Sadamu arimo arashakisha Chris Mbari wo mushyirase umukino urakomeza kwa Piero Piero na Chabara ariko umupira barawubaka umupira barawubambura ndakubwiza ukuri ko uyu munsi Rayon Sports yahaye akazi Mamelodi ndabona rero hagiye kubaho gusimbura ndabona Niyonzima Olivier Sef atangiye kwishyushya hariya anafunga inkweto neza kugira ngo ajye mu kibuga bishoboye kuko agiye gusimbura agomba gusimbura nka master cyangwa cyane cyane ni master cyangwa Yannick niwe arimo gukina hagati hariya ku mwanya no murakinaho mbere za murya Mamelodi ariko ni hejuru rero turebe gusimbura kugiye kubaho birumvikana ni master ugomba kuvamo Mugisha Francois master agomba kuvamo agaha umwanya n'ubundi Niyonzima Olivier Sef benshi bari bavuze bati kuki sefu ubundi atabanje mu kibuga cyane cyane ko Master yamaze igihe kinini yaravunitse nibwo yari akigaruka mu kibuga muri iyi minsi ariko sefu yari amaze iminsi akina ariko abanza ku ntebe y'abasimbura ariko ayo ni amahitamo y'umutoza Ivan Minart ariko reka turebe ko uyu mwanya sefu agiyemo aza gufasha Rayon Sports hagati kugira ngo akomeze abuze iyi kipe ya Mamelodi gukina bityo bahavana umusaruro mwiza Niyonzima Olivier Sef akaba ageze mu kibuga tayari uyu masore baryana cyane hagati utapfa kumugenda nuko wiboneye umusore bigoye ko ava mu kibuga atabonye ikarita y'umuhondo iyo agiye mu kibuga ariko nyine burya bavuga ngo ukora ni ukosa uko biba bimeze arya barimo gukora amakosa akenewe witanga cyane mu kibuga reka turebe Rayon Sports Rayon Sports igitego reka turonisha ya chabalala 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 Ya hari igitego mu gice cya mbere umusore Chabarara yahushije none naka kanya Rayon Sports ibuze igitego abantu bose bahagurutse aha ngaha amahirwe akomeye Rayon Sports uje aha ngaha yewe mu gice cya mbere nabonaga Rayon Sports bitari bimeze neza ariko kuva twareba igice cya kabiri Theo ni ikigaragara yuko abasore ba Minart hari ikintu bahinduye umutoza yabagira inama y'ibintu byinshi uburyo rero aha ikipe ya Rayon Sports imaze kubona yuko imaze kubona uburyo bwinshi imaze kwinjira cyane mu kino imaze kwinjira mu kino tukaba twizeye yuko ikipe mu by'ukuri Theo ishobora gushimisha abakunzi bayo aya reka rero turebe ukuntu bizakurangira nk'ubongeye batukora amakosa yose n'ikipe ya Mamelodi ubona ko Mamelodi n'ikipe ikomeye irimo irakora amakosa inyuma muri kano kanya mu kanya rwose byari bigiye kubabyarira igitego bari bagiye gukubitwa hano yarakoze ikosa ariko ni kufura ikipe ya Mamelodi nibyo yarakoze ikosa hariya bari bakoze ikosa sore ikipe ya Rayon Sports hariya ikosa rivuyemo kufura hagati aho butoyi amakuru atugera harimo kuva ibamako muri mari nuko urabizi ko umukino wa peri n'ikipe ya Joliba watangiye ku munota wa 12 ikipe ya Joliba yabonye penaliti ariko umusore witwa Kimenyi Yves aritanga aritambika umupira awukuramo kabikire ubusa ku musaruro hagati y'ikipe ya APR n'ikipe ya Joliba iyo ni inkuru nziza wenda ku banyarwanda ariko ku bakunzi ba APR bari hano i Kigali bamenye ko umusore Kimenyi Yves araba arokoye ku munota wa 12 w'umukino avanwa penaliti ya Joliba turaza rero kugenda tubabwira uko umukino umeze kugeza igihe dusoreza uyu mukino Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Mamelodi Sundowns uko umukino ndumva watangiye saa moya ku isaha ya Kigali hakaba hashize iminota 30 hagati aho rero hano biracyari ubusa ku busa ariko hagati aho Rayon Sports iki gice cya kabiri habayemo gusimbura George yamaze kujyamo Vilakazi avamo ubwo rero ni ukuvuga ngo Rayon Sports bakora neza mu by'ukuri Pierre uhagaze neza hagati sefu aha mpira kwande
yenifitira mpira Chabalala. Chabalala wakije cyane urimo kwitaka. Chabalala zo mpira. Mpira kwa safe. Safe Olivier Nyonzima. Birusura kwa safe angaha. Safe. Ariko mpira ari kurenga. Warenze. Ako gutoye muri kigeran sport mpira irimo gukina. Mwiza cyane. Irimo kimo mpira mwiza kubera ko nkurikije ikintu yakinye mpira utaryo hijo ku mukino wa APR. Ubona ko Ivan Mina afite mpira mwiza. Ntabwo nzi nimba ari umupira azanye mu minsi mike amaze muri Rayo ariko kugeza ubu rero ko bakina niba ari umupira umuntu yicara akareba akabona ufite ishusho y'umupira yewe Theo uko mbitekereza wenda kambaye kumutoza nawe afite mu rwanda ariko njye namyanganya n'abantu mbabwira uyu ni umwanya ku bakinnyi ba Rayon Sport uyu ni umwanya ku ikipe ya Rayon Sport uko twese twaje hano tuzi uko ikipe ya Mamelodi Sundowns iri hejuru kurusha ikipe ya Rayon Sport ariko mpamvu tukavuga ati iyi kipe noneho nizi twereke koko abakinnyi batwereke umupira kandi kugeza ubu urabona birabahiriye abakinnyi ba Rayon Sport nta gihunga cyane icyo kintu cya mbere nabona ko Tefor Rayon Sport ifite nta gihunga bigeze bagira kuba kumwe mpamvu iyi kipe irakomeye iraturusha kandi bimaze kugaragara ko n'uyu mutoza ubwe uwitwa Pitso Masimane mu by'ukuri ashobora kuba nawe muri kano kanya bati iyi kipe rwose niyo kwitondera ku buryo urabona abakinnyi bakina umupira bagaherekana neza umupira Piero reka turebe uyo Piero hagati uri gukina neza Piero utanze kwande waha kwa Rutanga Eric harariri wasoye ikipe ya Rayon Sport hariya Shaban Hussein Shabarara umusore mu gushaka igitego ahangaha tayari bakame yageze hasi bakame yageze hasi bakaba bahamagaye umuganga kugira ngo bajye kureba icyo bakame yabaye ariko nubwo bwose wenda bakame aryabye banza kuko yababaye kubera ko ntabwo ikipe irimo kotswa igitutu muri kano kanya ubundi akenshi ibi ngibi babikora iyo abona ikipe irimo kotswa igitutu ariko ino minota yari ya Rayon Sport aho irimo kwataka Mamelodi ndabona rero Mugemana Charles na mugenzi bagiye kureba icyo bakame yabaye kugira ngo bamuvure bityo n'abakinnyi basome ku mazi banagane n'umutoza Ivan Minato wabwira ati mutuze mushyire umupira hasi hanyuma uwo ni Ivan Minato ndetse na mugenzi we Jeannot Witakenge umwungirije barimo gutanga amabwiriza ku bakinnyi ba Rayon Sport kugeza bakoze akazi uko babisabwa ndetse iyo bataza kugira n'ibyago niko nabyita cyangwa se amahirwe make mu kanya rwose hari abonye igitego abantu benshi bari babaze ariko umupira agenda ukubita ku mutambiko w'izamu uragaruka mu kibuga haya reka nababwire ko ikipe ya Mamelodi Sundowns yaje mu Rwanda nyuma yo gutsina ikipe ya Mazuru 3-1 ikipe rero ikaba kugeza ubu ngubu ari ikipe iriho kuva mu mwaka w'1970 imaze imyaka 48 ikina umupira w'amaguru ikaba rero ari ikipe yo mu mujyi wa Pretoria muri Afurika y'Epfo mu rwa mukuru wa Afurika y'Epfo ni ikipe ibarizwa ikaba rero ari ikipe y'umuherwe witwa Patrice Motsepe uyu mugabo afite ikigo gishinzwe ibijyanye no gucukura amabuye y'agaciro urumva buto nahoze ndeba amakuru ya kino kigo birandi chiffre d'affaires yacyo cyangwa se nk'amafaranga gifite cyangwa se batanga nka Toto Assets kitwa African Rainbow Minerals bafite amarandi miliyari 35 z'amarandi ushyize mu manyarwanda nka yacu cyangwa se ni ukuvuga ngo kere kuvuze ngo ibihumbi 235.3 izo ni miliyari 2,235.3 iyo birenze miliyari mu manyarwanda bashyira mu bihumbi ni ukuvuga ngo ni amafaranga menshi cyane ino kampani ye ifite icuruka amabuye y'agaciro n'umugabo witwa Motsepe Patrice ku buryo ubona ko amafaranga ikipe yari afite ku buryo bushoboka bwose ngo ni ikipe kandi ikaba yinjiza ikipe irinjiza irinjiza kuko shampiyona ya South Africa abantu barayikurikirana amapibilisite ni menshi abantu bakunda umupira hariya ni benshi ndetse n'imikino ya Champions League amafaranga basigaye amakipe abantu bakinnyi ubona aha ngaha ntago bahembwa nk'uko
abandi bakinyo muri Afrika mu championnat tuzi bahemba oya hano bahembwa nk'iburayi naga ikipe y'iburayi apfa kukujyana uko yiboneye ngugeye yamba ikipe makereke kuwe ndushaka kwa ikipe zikomeye cyane ariko yamba ikipe asanzwe mato y'iburayi nabwo yagukanga ngo kujya muri championnat ngo y'ufaransa ngo cyangwa ngo ubirige ngo muri Afrika epfo no way bari mu bihumbi bano bafite amafaranga hagata rero numero 18 Zwane yo sport giye kuruka no musore w'umunyayirwe ayo musore Cyrino Gaston ari wabazengereje yewe muri statistique zanjye nayo imaze kumugira umunyayirwe omniprésent bari hose mu kibuga reka turebere bona bonaki corner bonaki ha nyamara rayon sport shaka kuzakora bate kuri uyu munsi ikipe cyo kuzakora amateka uyu munsi abare bavuze batu uyu munsi ushobora kuza kubaho amateka uyu munsi ushobora kuza kubaho amateka reka dutegereze turabije corner izamari ya ikipe imbere izamari ko ikeba nabi Piero ntabwo ayikebye neza contre attaque ekipe ya Mamelodi ariko nta muntu uriyo Piero gera hano kwa mutsinzi Ange Mira ugera kwa mutsinzi Ange igice cya kabiri urabona ko n'abafana bari mu gukoma amashyi Rayon Sport iri mu kukina neza atembereza mu nanone birakomeye barashaka hano banyiro se ekipe ya Rayon Sport imbere izamu birakomeye ariko ku ruhande ya zamutse urabona ko system ya minati yahindutse utanga ya offensive pronota birumvikana kuko n'ubundi rutanga uko inshingano afite nuko gukoresha iriya kuwa ari yose kudefanda ubundi ikipe irimo kwataka ugomba kuba uri imbere iyo ukina hariya kuri uruhande rw'ibumoso cyangwa se rw'iburyo yaba iyo isumbira cyangwa se irimo kwatakwa ugahita usubira inyuma niko babimeze birakwanike mukunzi Yannick yani kashaka shabara ariko biranga umupira ugera hagati mu kibuga cy'ikipe ya Mamelodi Mamelodi bamushyira hasi umupira urakomeza ugera ku basore ba Mamelodi nubwo bakiwufite hanga imbere za mu ryareyo reka turore kabona hano asoro agira uno musore w'ikipe ya Mamelodi ubona ko Mamelodi ikipe ya Rayon Sport yabagoye bikomeye ndetse no minota ya Mamelodi yabuze kudushapo kumutoza kugeza ubu kugeza ubu rwose urabona ko ibintu bimeze neza nibyo bimeze neza nta gihunga bahagaze neza bafunze neza birakwase no yabo nziza reka turebe sefu na sadam sadam sefu oh la la tanze na mupira hariya toye rero imikino mingi maze kuyimenyera amakipe nk'aho akomeye ntabwo bisaba ntabwo ujenjekana gato nta n'ubwuhumbya reka turembereze hamwe bashobora kubatsinda ariko biracya akomeye ariko bavana umupira hano umupira ugera kwa Piero kwizera Piero Piero ariko umupira utakaza imbere y'iza hatara ariko arahari neza mutsinzi Ange umupira utera imbere ugera mu biganza bya Denis Onyango butoye muri minota 9 isigaye kugira ngo umupira urangire amakipe nk'aya akomeye aregiye ukina ukumva ko wayishoboye ariko bisaba kubeza ukayikanira 90 gashira kuko ushobora guhumbya gato ukabona ikipe irimo irasereba imbere y'iza mu rya bakame ikiriho te urabona bana umupira hano ikipe ya Rayon Sport imaze kubona uko byose bishoboka sibyo ko bashobora gutsinda kino igitego ariko nanone bakibagirwa yuko iyi kipe nanone ishobora kuvumbuka isegonda yariyo yose urumva aha nanone mumvuga ngo bitonde ibyo ibyo nibyo yawufatiye hanze yereka bari kufra ya kuko ikigaragara ni uko uriya Kasengele umusifuzi wo ku ruhande wa gatatu yabibonye aya ashobora kuba ndabona rero uriya musore two na Shimento ni umunyabrezil aganira na Chris Mbondi wanakinnye hariya ku mugabane wa Amerika y'Amajyepfo hambo yakinnyeyo ku buryo mbere yuko yakinnye mu makipe menshi cyane naho yakinnyeyo ku buryo rero ubona ko baba banaziranye ukuntu ntakumeye abatara rwizero ya rurimi rwa hariya yagiye sipanyoro ni iporutuge buriya hari ukuntu buriya bazi kubivuga reka bari kufura hariya ku murongo neza neza mwene ziriya kufura nyine batereka neza neza aho wawufatiye reka turebe umusifuzi gusa amahirwe wenda ikipe ya Mamelodi ifite nuko bidateganye n'izamu ni ku ruhande ariko uko bigenda kose hano Piero agomba kuza gushaka imitwe ya bagenzi be hariya
umunota wa 43 ushobora kuza kuba ushobora kuba umunota mwiza kuri Rayon Sports cyangwa se mu bikwi mu Melody kwizera Piero yitaza kwizera Piero yitakuma kwizera Piero yarekuye hey ku ruhande abareyo bose bahagurutse ariko umupira kwizera Piero autera ku ruhande uyo ni kawo hariwe iyo byanze utagiye mu izamo nta kindi wabirenzaho kubana kuri cyo televiziyo Rwanda twababwira yuko igice cya kabiri mu byukuri ikipe ya Rayon Sports mu byukuri yarushije domination yoyo yarushije wabwa ngo presque total yarushije ma melody sana ikimenyetso nuko nta kazi kenshi bakame yagize igice cya kabiri nani mipira arabona amipira rwose baramutera kugeza ubu amipira arabona rwose nayo urebye Rayon Sports mbere yatangiye ikina yiziga mivuga iti nta wamenye ikipe ishobora kuza kudutsinda byinshi bakina ubugarira bafite ubwoba ariko urabona ko nyuma bagezeho baratinyuka bakina umupira kandi urabona ko ubutoyi ukurikije aya makipe ukuntu amateka yayo ameze n'ibigwi n'amafaranga mu kibuga ntabyo ndi kubona oya ntabyo ibyo twatangiye tuvuga tuti ibibuga ni ibindi bindi n'amaguru abiri ufashe nka BJ ikipe ya Mamelodi ishobora kubikubye nka Rayon Sports nk'inshuro zirenga ijana ariko ijana gusa ariko nimibare nkoze wenda amafaranga menshi cyane ikipe ikoresha ariko urebye mu kibuga rwose ubona ko umupira ntabwo wamenya rwose ikipe imwe irusha indi amafaranga wanareba umukinnyi amafaranga ahembwa nayo Rayon Sports ahembwa wasanga hashobora guhemba nk'abakinnyi nka batanu ba Rayon Sports ibi binyibukije Rayon Sports ikina n'ikipe ya Lydia Ridic mugenzi wacu umunyamakuru Desire Hatungimana arimo kumbwira ati iyi Burundi nta mukinnyi n'umwe uhembwa ibihumbi ijana by'amarundi bose bahembwa munsi ubwo ni ibihumbi nka 40 by'amanyarwanda 30 kuri yagize menshi noneho ugahita wibaza none Rayon Sports ikina ahangaha na Mamelodi nabyo byenda gusa nka gutyo ni nacyo kigeranyo nabwo wagereranya urumva rero ko hari amakipe barutana gusa umupira wo bari umwe ntihazagira umuntu ukubeshya nibyo umupira bari umwe itandukaniro riba ritoya cyane kwa Gabriel Mugabo ariko amapira yashaka kuswata mwero ryanze nta minota 85 n'itanu y'umukino butoyi mu minota itanu turaza kumenya uko ibyaberaga ahangaha birangiye kugeza ubu icyo akora biracyari ubusa ku busa reka tutegereze turebe wa musore Persi yari agiye guhindukira ariko Faustin amubonera hafi cyane nibyo aka gasore ni kabi cyane ubona kameze nka Aubameyang na taye ni zimwe neza neza ni akanyafurika hepfo ariko kagahanga cyane kitwa bakita Tau Persi ndashimiye Eric Bakame izina ryarafashe ni ryo ryanditse mu mugongo mu bitugu bye ni n'izina akunda cyane abenshi bajya bamwita Sungura yose ni amazina akunda cyane Bakame hagati aho rero bararenguye ikipe ya Mamelodi reka turebe uko biza kugenda umukinnyi bamukinnye nabi yakiniwe na uno mukinnyi hagati aho rero umusifuzi cyane aha ikarita nde hari umukinnyi wa Rayon Sports uhaye ikarita Faustin Usengimana Faustin abonye ikarita ikarita ya mbere ku ruhande rwa Rayon Sports yabonetse tubibutse yuko ku ruhande rwa Mamelodi Sundowns witwa Persi nawe yayibonye Faustin nawe yayibonye ikarita imwe imwe kugeza ubu ese muri iyi minota biraza kugenda gutya turebe aha minota ya nyuma kenshi bari nibi ariko Persi yarariye Persi Tau yarariye n'umusore ni mubi cyane umusore wakaraza imisatsi rwose w'umuhanga cyane w'umunyafurika hepfo hagati aho rero ibi kubera mu gihugu cya Mali APR n'ikipe ya Joliba biracyari ubusa ku busa kugeza ubu ku munota 34 gutyo w'umukino biracyari ubusa ku busa tubabwira ko ikipe ya Joliba yabonye penaliti yari yanatejwe n'umunyezamu Kimenge Yves kuko yari yafashe umuntu mu rubuga rw'amahina batanga penaliti banamuhana ikarita y'umuhondo ariko penaliti yari yatanze ni nawe waje kwikuramo urumva ko yakoze akazi gakomeye cyane aravuga ati natanga ikipe nyamuneka izi rero mbere y'izamu birakomeye reka turore ko umupira Faustin umupira warenze nibyo bose no muhayimana birebye neza no bana basifuzi ni mpuzamahanga
bose yarebye neza cyane uno musore tawo Perisera ashatse kujisha ko Foster yawe yarengeje ariko umusifuzi abibona neza umwanya rose rero umupira ukaza kurangira kuko asigaye gusa minota umwe n'iki kugira ngo umupira urangire wenda tuze kureba iminota yongerwa kandi igomba kuza kuba ari mike ntago umupira wahagaze cyane umukino rero usigaje iminota mike umukino usigaje iminota mike hano reka turebe ndabona umusifuzi wa kane ese ni iminota itatu ashaka kuza kuzamura reka dutegereze turebe hagataho rero abakinnyi ba Rayon Sports bakije izamu ryabo reka turebe umupira muremure imbere turebe umunyezamu Onyango ha umunyezamu w'umuhanda Onyango Onyiso Onyango Denis umusore w'imyaka 32 ukomoka hano hakurya i Bugande Rayon Sports irimo gukina neza kugeza ubu Rayon Sports igice cya kabiri yakihariye Nyandwi hari ya Saddam yari yifuje corner ariko umusifuzi wo ku Rwanda ati ntabwo nasifura ibyo utakoreye iryo kosa sinaryemera reka dushimire bagenzi bacu bari kudukurikirana gatanu kuri gatanu iminota itatu y'inyongera ese birakomeza kuba ubusa ku busa ndabona Mamelodi Sanda nyuma mu gice cya kabiri bahagaze neza rwose bahagaze neza Gabriel uyo save oh la la atanze nabi kwaca balala shimira abantu bose ari kudukurikirana muri kano kanya bakurikira televiziyo Rwanda gatanu kuri gatanu abari muri Amerika abari muri Canada iterambere ryaraje arabiye iri live ku isi yose ibi rero bigaragaza iterambere n'igihugu bimaze kugeraho umukino rero usigaje iminota mike usigaje iminota mike kuko itatu y'inyongera yo ubu umwe ushobora kuba warangiye biracyari ubusa ku busa Rayon Sports busa Mamelodi Sundowns busa umupira safe awutanze imbere ninde Chabalala ari kumusifuza ati ni Mbondi Mbondi Chris Mbondi Munya Cameroon wagiye mwasimbura Diala ndo wakinye nabi hariya ariko umusifuzi ati ni ukurengura yewe murengure amaze kurengura vuba vuba Foster ati wafatanye wakururanye uyu musifuzi w'umunyazambiya rwose kugeza kuri uno munota intama kemwa asifuye neza reka turebe ese umunota umwe n'igice usigaye ikipe ya Mamelodi komunita agiye guherekana neza umupira hano ese iraza kubona igitego reka turebe bakamari tayari ndayishimiye Eric ndayishimiye Eric ari tayari inararibonye mu ikipe ya Rayon Sports inararibonye muri shampiyona mu Rwanda umupira urarangiye umupira wahuzaga Rayon Sports na Mamelodi Sundowns urarangiye Rayon Sports busa Mamelodi ubusa
abakinyi ba Rayon Sport ati kuba tudatsindiwe mu rugo ati wakoze bakamati witeka wakoze ibiwenda numva bareyo babyishimiye nuko makuru twagiye twumva hirya no hino kuva ikipe ya za Mamelodi Sundowns yaje mu byukuri abantu bose babona ari ikipe ifite ibigwi ikipe ya mbere muri Afrika y'Epfo ndetse no ku rutonde rwa championnat twabibabwiye yaje ari iyoboye ifite amanota 43 urakoze cyane butoyi ikipe rero ndagushimira cyane rero reka mbati hano n'umutozo w'ikipe ya Mamelodi Pizzo Musimane umaze kumenya ubusa kusanga n'ikipe ya Rayon Sport coach Musimane you've drawn against Rayon today as a big team what is your feeling after drawing the first leg in Kigali as a big team it's a big team it's a big team Mamelodi oh okay I think Rayon Sport is a very good team don't undermine them they played very well They had a chance in the second half, the ball hit the post, they could have scored. They took the second half, they played better second half. We were naughty, you know what is naughty? We're messing around in the first half. Are you satisfied with the draw? In the second half, yes. First half, no. Could have scored. How many chances did you have the goalkeeper one-on-one? Your general perception about the game, are you feeling okay after drawing in Kigali? No, you have to respect. Why not? It's a good team. And after discovering the playing style of Rayon Haya in Kigali, what can we expect from the second leg to be played at home in South Africa? We play the same way we were playing today. Like, hopefully we take the chances. Do you think you can eliminate Rayon easily in South Africa? Easy, no. Easy, no. But if I think we can win at home, yes. But not easy. Who was your influential player today? Where? Your influential player, News. In our team? Yes. I think my two center backs and the goalkeeper, they played very well. Also the midfield. And how is you? The midfield was okay. And how is the Rayon Sport in general? How did you find them? Were you expecting the game like this? Yeah, I expected this. They've been playing like that. We saw them against Libya. We saw them against APR. We saw them on Sunday. Yeah, it's a level. They play well. They're a good team. Thank you so much. You're welcome. Urakari umutoza pizza atubwira ati Rayon Sport ni ikipe nziza ntabwo twayisuzugura ati kandi icya kabiri ati gusa ati nayo ni ikipe nini kandi nziza kandi yakina umupira mwiza ati nayirebye mabwira ko ari ikipe ikomeye kandi ibyo wakoze mu by'ukuri ni ibintu byiza ku buryo mbona ko ubutaha umukino wo kwishyura uzaba ari umukino ukomeye cyane muri Afurika y'Epfo ndi kumwe n'umutoza w'ikipe ya Rayon Sport Ivan Minard tugiye kuganira kugira ngo mu by'ukuri atubwire mu by'ukuri uburyo yakiriye umukino amese l'entraîneur après avoir égalisé vous avez fait match nul contre Mamelodi Sundowns comment vous sentez-vous un petit peu déceptionné parce qu'on a tout fait pour gagner je pense qu'on a montré sur le terrain qu'on peut valoir ce groupe là on n'a pas peut-être les noms de cette équipe là mais oui on a montré qu'on est aussi bon qu'eux ici. Alors maintenant, c'est à nous peut-être à terminer là-bas, en Afrique du Sud. On a vu, vous avez joué le système de 3 défenseurs, 3 ou bien 5, ça dépend. Est-ce que vous avez, ce système vous a remporté des fruits? Je pense que oui, parce que Mamelodi Sundowns n'a pas créé de danger, ou très peu. Alors je pense que ça a été. Alors, on est parti de notre propre force, et c'est ça qui est le plus important. Alors, quel est le plan pour le match retour en Afrique du Sud? Au moins marquer un but et pas encaisser. Hein. Avant le match, est-ce que vous espériez quand même faire le match nul ici à Kigali? Non, j'espérais gagner 1-0. Oui, c'est vrai. Et on a eu des chances pour marquer 1-0. On ne les a pas conclus et c'est ça dommage. Comment avez-vous trouvé l'équipe de Mamelodi? On sait très bien que c'est une équipe très bonne. Pourquoi ils sont premiers au championnat sud-africain? C'est une équipe qui est le top ici en Afrique. Alors oui, on ne les a pas sous-estimés, on ne les a pas surestimés non plus. Bon, parce que et sur le terrain, il y a 22 personnes et qui courent 90 minutes après un ballon. Et à la fin, on espère que Rayon gagne. Vous avez connu l'absence de Thierry et Djabel. Est-ce que ça vous a affecté? Je ne pense pas parce que le reste a fait bien son travail. On a vu sur le banc, on a encore assez bien des joueurs. Alors, je pense, on a vu Pierrot
qui a joué un très bon match. Moi, je le mets plus haut que normalement et moi, je préfère qu'il joue en 10 qu'en 8. Et on a vu, il a donné 3-4 passes, très bonnes passes en profondeur et entre les lignes. Et c'est ça qu'on a, que Djaber en ce moment signe un petit peu de difficulté. Et là, Pierrot l'a fait très bien. Merci beaucoup et bonne chance pour le match. Ok. Akaba rero twavuganaga n'umutoza Ivan Minart, hanyuma rero reka tuvugane gatoya n'umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports wanigaragaje cyane Shaban Hussein Shabalala, ntabwo abonye igitego ariko wakinnye umupira mwiza mbere na mbere. Felicitations mu nganyo n'ikipe ya Mamelodi, umukino wabonye ute Shabalala? Cyambere kwanza ndashimiye kubona twakinnye gutya hanye bya ture kuri twebwe bakinnyi twari badufite ubwoba, ariko byaje kugaragara yuko twese dufite amaguru abiri turashobora gukina. Hanyuma washatse uburyo bwose bwo kubona igitego ariko biranga, ariko muri rusange wagerageje ubonye defense ya Mamelodi mu mukino wo kwishyura mushobora kuzahetsinira wa muri Afurika kuko mwabasha gukomeza, benshi bita ko mwamukoze amateka, birashoboka? Yego birashoboka, kandi ndabivuze birashoboka, ndabizeye kuri jewe. Yego. Hanyuma muri rusange ikipe wabonye imeze ite ku buryo bwahitinyutse? Oya, mu nyuma twagiye kubona ko birashoboka, natwe turakina n'ubundi hariya muri South Africa tuzakina, tuzabikora. Urakoze cyane Shabara. Mama urakoze. Abutoye urumva rero ko mu byukuri Rayon Sports nk'umutoza Ivan Minart yambwiraga ati Rayon Sports twe twashaka no gutsinda uyu mukino. Benshi bavuga ngo ni ikipe ikomeye ariko twebwe icyo twashaka ni intsinzi. Ati ntago ibonetse kuri we abaye desi cyangwa se arababaye kubera ko yashaka intsinzi. Ariko avuze ko no muri Afurika y'Epfo ngo bazagerageza kandi yumva bazabikora. Icyizere kiragaragara nk'umutoza yabibonye kuri mu gice cya kabiri. Ndahamya yuko nka 85% ku ijana ikipe ya Rayon Sports yagaragaje yuko iyi kipe ishobora kuyitsinda. Ubwo rero urumva kandi cyavuze ko tabonye icyuho cya Djabel ndetse na Tsire batakinye kubera umwe afite amakarita y'umuhondo, undi afite ikibazo cy'imvune. Ati rwose abandi bakinnye neza ba Faustin, ba Gabi na ba Ange. Ati kandi Pierre yankiniye umupira mwiza ku buryo nabonye nta cyuho cyagaragaye. Ati kandi ndizera ko nitujya muri Afurika y'Epfo tuzagera tugakina, kandi yumva afite icyizere cy'uko bagomba kuzakuramo ino kipe. Avantaje ni uko wenda tariki 18 z'uku kwezi kwa gatatu umukino wo kwishyura abo bakinnyi wenda ashobora kuzabara ikipe, wenda bakazana n'imaraso mashya mu ikipe. Tewo, reka rero dushimire abantu badukurikiye kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse n'ikipe nini yadufashe kugira ngo uyu mukino ubagereho gatanu kuri gatanu. Ubwo umukino wa Perio na Joribor cyakomeza aho twaherukaga byari bigiye gusa ku busa, ubwo amakuru yacu atatu tuzababwira uko APR na Joribor zizaba zitwaye. Reka twebwe duhinire ahangaha amakuru, wenda amakuru araza kunyumva uko biza kuba byagenze. Ubwo twashimira abantu bose twari kumwe, ekipe tekinike nini Tewo yadufashe kugira ngo uno mupira tubagezeho. Ubwo bakurikira amakuru yiriwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda, njye na Tewo ndumva twahinira, turabashimiye cyane, nshuti mwadukurikiye. Mu bihe by'imvura dukunze kubona rimwe na rimwe uruvange rw'amabara rukoze mu Gifaransa bawita arc-en-ciel, naho mu Cyongereza bakawita rainbow. Ese ari amabara y'urukurikirane mu buryo bubereye ijisho yaba aturuka he? Kuki se abakoze mu buryo bw'igice cy'uruziga? Kuki se bibaho mu gihe cy'imvura gusa? Ibi byose ukaba ugiye kubisobanukirwa muri gahunda bikora bite. Ni gahunda